Rero bimeze bite? Byifashe bite rero? Alright, Haya, reka twikomereze rero. Bimeze bite? Byifashe bite? Aha niho twatugeze. Sinani arabona urugo rumubanyaga gusa, urugo rumubanyaga gusa. Ntibwatinze, tugaruke hakuno ya. Aklıma ne geldi? Hari ikintu natekereje. Geçen sene İskenderun'da bir falcıya gitmiştik. Şey demişti. Nshaka kubona ababwira. Sen çok mutlu olacaksın. Kocan seni ömrünün sonuna Urabona nshimishijwe no kubona mama na papa bishimye gutya, ni agatangaza, ni byiza. Delirmişim gibi bakmayın anne. Kızım, çok üzülüyorsun biliyorum. Mwana wanjye, ndabizi turaguhangayikira. Biliyoruz. Turagukunda. Ağzımız kaydı ya. Aslında düşündüm de Namaze gutekereza neza. belki de Ferit beni hak etmiyordur. Naje gusanga afite atambiriye, ntago ambereye kweri, wapi, namushyize ku ruhande. Ha bu arada Ferit'le görüştük bugün. Niyo mpamvu uyu munsi nahuye na Firiti, twahuye. Özür diledim. Zorla güzellik olmaz. Saba imbabazi. Peki Ferit ne dedi? Ko nta mpamvu yo kongera kumuhatiriza. Firiti yavuze ngo iki? Yani. Tatlıya bağladık işte. Twafashe mu ikintu icyo ari cyo cyose tugishyira ku ruhande. Arkadaşız artık. Ko twigiye kwibera inshuti gusa bisanzwe. Sarıldık. Njye na Firiti tugiye kuba inshuti gusa bisanzwe. Kızım, ben bir şey anlamıyorum. Ntabwo mbyibaza. Seni üzen o. Seni terk eden o. Ni gute uramutse yabakoreye ibintu nka biriya ukamusaba imbabazi? Üzüyorsun. Ni gute wamutse imbabazi, mwana wanjye? Bende kalsın babacığım. Papa, nafashe amazi uko nabyifuzaga. Ayrıca iyiyim ben. Meze neza. Hocam siz de iyi olun. Kandi namwe muragira ngo mumere neza. Yani sen Mwana wanjye, Ferit'ten reka Firiti mukure umutwe wawe. Ya Zümrüt, kız vazgeçtim diyor ya. Jya ubwira umwana wanjye nibyo, yikure mu Firiti. Artık yarım kalan Hande'yi kendim tamamlayayım. Ubu aka kanya nanjye namaje gukanguka, namaje kuba ahandi, ntabwo Firiti nkimushaka. Akıllı kızım. Mwana wa wamaze kugira ubwenge buri hejuru. Koydum ha. Byose reka birangire. Aynı ben. Wowe na Firiti dukomeze umuryango wacu. Yalnız nokta demeyelim. Ya gusa papa, Senden son bir şey daha istedim. hari ikintu nshaka kugira ngo ngusabe ku byerekeye na kampani yawe. Hari icyo ngira ngo ngusabe ku byerekeye n'akazi kawe kidasanzwe. Hari ikintu umwana ashaka kugira ngo aze gusaba se. Ntibwatinze, tugaruke hakuno ku ruhande. Hakuno bari kurya ifunguro rya kumugoroba do. Ay vallahi çok geçmiş olsun Ayşe'cim ya. Bir ara bir Aisha, götürelim sana. kubw'Imana. Ndabona uri koroherwa. Teşekkür ederim Hediye. Urakoze cyane, teşekkür ederim, cyangwa Adeyola. Doğru söyle. Burada biz bizeyiz yani, hiç yabancı yok. Ben nereye düştüm böyle? Allah'ım, benim başıma neler geldi dedim. Ukuri ni uko Demedim. ntabwo kiri udasanzwe muri twebwe, mutumeje kuba twakumenyerana, baramenyeranye ya. Ben bu konağa gelin geldiğim günden beri olaysız bir günümüz geçmedi. Sen de alışırsın. Nanjye nzanga nemeye ko ntazahamenyera gusa, ariko naje kuhamenyera, nawe ni umukazana. Bombi ni abakazana. Müge, Se Miguel, sana ne oldu yengecim? Hı? Kuki utari kurya? Seni. Hari akurakaje? Dayı. Kuki utishimye, Miguel? Kim üzdü seni bakayım? Ha? Ninde wakubabaje? Yoksa babaannem. Cyangwa ni nyogokuru wawe wakubabaje? Yangına körükle gitmeyelim istersen. Birahagije, uyifata amavuta uyashyira mu muriro. Lokma ağız tadıyla bir yemek yiyeceğiz. Cyangwa gufata amazutu uyongera mu muriro kugira ngo urikuzime. Sence bizim Komeza urye mu mwanya wawe. İkisini ancak. Uribwira ko twarya dutuje sinani? Şu halimize bak. Konak konak değil. Twebwe turi mu nyubako wagira ngo ni ukuzimu. Ya. Umva, tuza mada, tuza mada, ntazavuga nariye ingore biramukoma, nariye ingore biramukoma. Abi Abandi, ortaklık meselesini ne yaptık? ibyerekeranye n'ubufatanyabikorwa bimeze bite? Edebilecek Mbwira. Hiç kimse vazgeçilmez değildir. Ati İhsan. ntabwo wabyumva cyane isani. O olmazsa başka biri olur. Sıkıntı yok. Birasa nkaho muri iki kibazo gihari muri kampani Son zamanlarda gusa kigomba kuba cyakemuka. şikayetler Ya. kulağıma. Suriye'deki müşteriler gecikmeden son derece rahatsız. Niye böyle oluyor İhsan? Ati ibi bitewe n'ibyabaye, Malı ibicuruzwa byo kugira ngo bijyanwe muri Siriya. gönderdiğimize dua etsinler abi. Benim elemanlarım kelle koltukta çalışıyor. Ariko urabizi ko izo ari inshingano zanjye, nabyo ugomba kuba yabikora Sadece kugira ngo mbigezeyo. sancakzadeler mal Oya, göndermiyor. ntabwo uyu munsi birazakorezwa nawe. Şükredecek olan biziz. Ya, ibyo akeneye ibicuruzwa. Dediğim gibi hiç kimse vazgeçilmez Kubera ko değildir. kubw'umutekano w'ibintu byo turi gukora, kubw'umutekano wabyo niyosani. Kardeşim bile olsan. Anladın mı? Barabyumva neza, muvandimwe? Anladım abi. Ndabyumva muvandi, hari inshingano atangiye kuvanwaho tagomba gukomeza gukora ya. Keşke Hande de bunu anlasa da bir elini eteğini çekse artık. Kimse gerçekten vazgeçilmez değildir Reka nizere ko Handi bu hayatta. atazongera kuza kubangamira mu buzima. Çekse artık. Reka nizere ko ibyo kuba byaba byiza ko Andi agiye kubavira mu buzima iteka. Geçilmez değildir bu hayatta. Ndabizi. Değil mi? Hagati ya Aisha na Firiti. Neyse ki artık altın kalpli bir gelinimiz var çok Kubera aka kanya Andi şükür. ntabwo agifite agaciro, ahubwo dufite umukazana wacu aha ngaha wundi mushyashya Benim konağım w'igiciro. geçen gazel okuyanların eğlence alanı değil. Aha ngaha ntashaka ufite kereka njyewe iyi nyubako. Altın gibi kalbin olsa neye yarar? Mu nzu yanjye cyangwa mu nyubako yanjye Ayarı. nta muntu n'umwe ufite ijambo uretse njyewe. Kuvuga aha ngaha udahawe ijambo ni ikosa. Ni Mediya. Afiyet olsun. Abona byakomeye. Afiyet olsun. Bariya ni ukuva ku meza abantu badahaze. Size de. Naho umwe nariye ingore abirikana ku meza badahaze. Umugore araha. Zaten Ni kabutindi. lafa bak ya. Urumva amagambo avuze, muvandimwe? Ibaze. Boş ver İhsan ya. Byibagirwa Ihsan, ni gute nabyibagirwa? Adını göstermek için yapıyor bunu. Urumva ko bisa nkanyirukanye, hari inshingano zimwe na zimwe atangiye kunkoraho. O kadına ya. Sigaye asuzuguza umugore wiwe imbere y'umugore we, muvandimwe wanjye. Lafa bak ya. Rero amagambo ambwiye. Bir gün kadın seni o kapının önüne koyacak. İşte o zaman anlayacak benim Nagomba kuzabisobanukirwa akishyura igiciro cyabyo. Değil mi, Adnan'dan vazgeçecek? Byose ni intare y'ingore. Kapı önüne konan N'abagendera ku mategeko y'umugore wiwe, intare y'ingore, n'umugabo ayoborwa n'umugore, n'abagendera ku mategeko y'umugore. Kandi ndabizi neza ubushobozi ufite ntabwo bwakomera gusohoka muri iyi nyubako ngo usohoke hanze yayo, ntibwatinze. Abi yol Vande, söylediğin yere geldim, bekliyorum. Ndabona muri make ahantu hasukuye, nta bintu bihari, nanjye ndatwaye, ndategereje. Hari hakuno ibintu bimeze neza cyane, ndategereje. Hari uwamvugana nawe. İşaret yok. Görsün seni. Reba neza, utacana ikimenyetso ku cy'amatara cy'imodoka. Amatara yacana nk'inshuro ebyiri, arongera arafunga, arongera acana amatara. Icyo ni ikimenyetso. Imodoka yiparitse hakuno. Abi tır Hari ikamyo yaje. durdu önümde. Ndabona bahageze, bahagaze imbere yanjye. Şoför bizden mi abi? Yok. Suriyeli. Baturutse muri Suriya. Karabaye. Hakuno baturutse muri Suriya. Rangije ivamo yitonze. شو بدك سفرا؟ لازمك شيء؟ Sha, nakuvuga icyo uroza sha. Abi bu adam ne diyor ben anlamıyorum ben. Ntabwo nsa n'ibyo uvuga. مين انت؟ شو؟ Kuramo imbunda. Abi adam silah çekti kafama İhsan abi. Shirimo nazi. Emanet diyeceksin. Noherejwe na Insani. Emanet. Tuza. He? Emanet. Avuga password yabo bakoresha. Açtı. Imiryango irafunguye. Kasa. Woherejwe na Insani. Fabrikanın onlar. Sen de bin tıra. Dore sasa hari uburyo batwaramo zahabu, do bazitwara mu biti. Za buryo bazitwara mu biti. Ngabo nta mikino. Bagabo nta mikino we. Zahabu bazitwara mu biti. Imodoka irangije iracomoka. Dore zahabu. Emanetleri aldım. Baka kanya byose nabifite mani. Diyorum şimdi. Baka kanya mahiri imbere yanjye. Ne diyorsun? Ok, sasa zahabu ndayifite mu biganza byanjye. Zahabu kariya konyi agiye kujya. Dore polisi sasa. Abi. Muvandi. Polisler önümü kesti. Polisi aka kanya iranyitambitse mani, polisi iranyitambitse. Ağzın sıkı olsun. Uze gufunga umunwa, ntuze kuvuga. İn in in. Hey polisi, sohoka mu modoka. Kaldır kaldır kaldır. Zamura ibiganza byawe. Dön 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 dön. Dön. Ibiganza byawe. Ver. Pingu ryamugezemo kare, pingu ryamugezemo kare. Kimin lan bunlar? Ha? Kime çalışıyorsun lan sen? Ukorera nde sha? Iyi zahabu ni uyikuye he? Al benim. Umva. Bize- Nawe nkorera. Çıbanın başı lazım. Ninde mwana wamaze kuba mwagurana? Söyle. Tubwire ukorera nde. Anlat ki kurtul. Tubwire ukorera nde. Salalım buradan seni. Nuramuka utubwiye nka polisi, turuza kuba twakora kugenda. Mayıs. Tamam abi sıkıntı yok gidelim emniyete tamam. Al, Umva, nawe nkorera, ndikorera. al benim diyorum. Iyo zahabu ni iyanjye gusa. Ari hakuno ku ruhande ari kuvuga ngo arikorera. Hari uwaje, hari undi waje. Dore inkweto niyo muri iryo joro, dore inkweto yambaye, dore inkweto yambaye. Hey! Hari uwaje yitonze cyane yewe. Aferin. Kumbe uwaje ku ruhande. Polisin oltasına gelmedi. Mukoze neza cyane, utsinze ikizamini cya polisi. Nta kintu na kimwe yavuze. Ni wowe cyane, ni ngiwe. Arangije akuramo amafaranga, dore amafaranga. Sıkı adam mısın? Hey! Amafaranga ika dawumeka. Dün yaptığınla bütün gözleri üzerimize diktin Hande. Hayal kırıklığı yaşıyorum kızım. Aynı hayal kırıklığı bende de var Azade anneciğim. Aha tunafashe umuze kugira ngo mve ku bintu. Geçen Niturize. hafta da her şey düzelir sanmıştım. Ama Ferit herkesin içinde Kubera ko Firiti aşkını ilan etti o kız. ntabwo akinkunda. Yaptığım doğru demiyorum ama Ntabwo ngira ngo nkomeze kubona mubangamira. dedim. Firiti namusabye imbabazi. Biz de hallettik. Turagira byo birangire. Özür dilerim. Kandi umubare kumwe nakubangamiye. Er ya da geç. Kuva ahandi. Hanemden de Mu bangana ugira ikibazo. Antakya'dan da git. Uyu mukobwa araza kuva ahangaha ataye iwabo acomoke. En büyük uçurum göz. Ndabigusezeranyije. Gözden düşenin Ngiye gukora uko ushoboye kose bulunmaz. uyu mukobwa ave muri iyi nyubako. Herhangi bir şey yaparsan haberim olsun. Tabii Mbyizere ko biraba. öyle olacak Azade anne. Urakoze cyane. Sonra senle Ntare y'ingore ya nta mpamvu yo gutakaza ibyiringiro, humura kuko uyu mukobwa araza gusohoka muri iyi nyubako. Bundan düşme Azade anne. Bishoboka bute ntare y'ingore? Ntibwatinze, tugaruke hakuno ku ruhande. Baba. Papa. Baba. Bak. Papa. Bak. Kap. Do. Baba bak bak bir bak. Dore amafaranga papa. Kazandı seni. Urabibona ute papa? Yıllarca o ağır köşelerinde süründüğün, kölelik ettiğin Igihe wasevinye amafaranga ugeze ubona amafaranga na gutya papa. bitti. Urabibona bimeze bite? Bundan sonra senin oğlun kimsenin ağız kokusunu çekmeyecek. Kimseye de boyun eğmeyecek. Nta mpamvu yo gukomeza kuba pagasi abantu muri uwo wese. Ya, Mwana wanjye, ibyo ni iki? bir şey mi dedin baba? Papa, uravuze. Baba bir şey mi söyledin? Papa, ugize ikintu uvuga? Umugabo akimara kuvuga, Bahtiyar karabaye. babama bir şeyler oldu. Bisa nkaho ikibaye kuri data. Agejeje kuba yavuga, ah, karabaye, hari ikibaye kuri data. Baba iyi misin baba? Papa, umeze neza? Amca, Bahtiyar amca bir... Okay. Seyiz. Seyiz. Seyir. Kötü. Seyiz. Hastaneye yetiştirmemiz lazım. Bisa nkaho ari kidasanzwe kimubayeho, dukeneye kuba twamujyana mu bitaro. Seyizi nameze neza muzehe Seyizi. Gel. Injiramo umwana wanjye. Girebilir miyim? Mama, ufite umwanya ngo tuganire? Cyane, ngwino tuganire. Ngo mama, ufite umwanya ngo tuganire? Cyane, mwana wanjye, ngwino tuganire. Aza hano ku ruhande baganire. Ergenlik sendromu Müge'deki. İsyanını anlıyorum. Ama benim ona sık sık kırmızı çizgilerini hatırlatmam gerekiyor. Bunu niye biz yapmıyoruz anne? Ese mama, kuki udukora bino? Niye annelik babalık yapmamıza izin vermiyor? Kuki utatuma basi tuba natwe ababyeyi Yaşındaki kız- tukubaho n'abana bacu? Kız çocuğunu bu saatte Ntuzashanye kwitwara nk'aho tubafata nk'imyaka 14, 15. dışarıdın diyelim. Vuga ikikuzanye. Bu kızı evde tutabilecek misin sen? Anne, Mama, annem. biliyor musun? Ömrüm boyunca sen beni hiç sevmedin. Ese mama, uzatwara ryari basi natwe umunsi umwe duha agaciro? Kızı şimdi bu Sinan. Ese mwana wanjye, ibyo bikuyeho gute? Sinani yamucujukije imbere y'umwana wiwe. Ergenliğine döndüm. Ben hiç büyümedim ki. Ni ryari nzakura? Deme izin vermedin ki. Ese ni ryari uzatumbura nanjye nk'umuntu ukuze? Ni ryari uzareka nkakura? Saygı duymadın ki. Cyamfata nk'umwana utegekwa, umwana utinya nyina. Bakuze babura ku buryo kigeze kiba n'igisaza gitinya nyina. Eğer beni birazcık sevseydin Ese basi ngo na gato basi urukundo basi mfitiye yanında beni yok saymazdın. Umugore wanjye, umwana wanjye, bombi bamfata nkaho nta gaciro mfite kubera ko nsuzukuza imbere yabo. Mama, bamfata nkaho ntacyo mvuze. Sinzamubwira iryari. Anne, Mama, karabe mwana wanjye. ben ne zaman büyüyeceğim? Ni ryari nzakura ukambona nk'umuntu ukuze? Ne zaman Ni ryari? izin vereceksin? Ni ryari uzatuma nanjye mba papa, nkaba umubyeyi? Ha? Ni ryari mama uzambona nk'ukuze? Ni ryari? Mbwira. Yo sinani mwana wanjye, hoya. Anne. Mwana wanjye. Ne zaman? Baba, ni iki? Sen ne kadar büyürsen büyü. Aha tumaze gukura birenze nk'uko ubishaka. Benim çocuğum Kandi kugeza apfuye, olarak kalacaksın. iteka ryose uzaguma uri umwana wanjye, uzaguma uri umuhungu wanjye ya. Ama Gusa ariko ikintu kimwe, meselesine gelince iyo bigeze ku nshingano zo k'umubyeyi ni uko umenya gahunda z'umuryango. sen gereken Ibyo biba inshingano zanjye. tedbirleri alıncaya kadar Kubera ko nawe ukomeza kugira mu mategeko yanjye. Iyo bigeze ku nshingano zo kuba umuryango, zo mu muryango, ugomba kugendera ku mategeko yanjye. Muri make, uzakomeza ugendere ku mategeko yanjye, unkure kukure uri umubyeyi, mvuge oya, ugomba gukomeza kugendera ku mategeko yanjye. Ibyo byumvikane cyane kandi ubyumve, ubyiteho. Ijambo ryanjye riba ari ijambo, riba ari ijambo uko byagenda kose. Nari ingore we akugira umucakara we, nta mpamvu yo kugira ube umucakara wiwe. Intare y'ingore nta bintu byinshi we, intare y'ingore nta bintu byinshi we. Bimeze bite? Kurikira rebe. Intare y'ingore nta magambo menshi muvugana, wapi, ntabwo ajya ripfana. Bwatinze, Isani bamujyanye muri hashika, ari we se wande, ari we se wa Amani. Nasıl durumu? Doktor Ameze ate? dedi mi? Yoğun bakım. Hari ikintu abadogiteri bavuze? Ah, Çıkmayan candan urebye birakomeye cyane. Ümit kesilmez ama Gusa naje nanze kubibwira wa mwana adakomeza guhangayika cyane. tıkanmış. Bir şey söylemiş mi? Sanmam. Ari kuri yacu ya nyuma. Muzehe ameze neza, ameze nk'ari muri koma. Kuvuga byonyine azapfa, kuvuga byonyine avuze nk'iminota 3 yonyine umwuka wahita ubara agapfa ya. Azakureba muzehe. Azakureba muzehe ni irigori. Maşallah. İyisin. Reka urwara ubukira kubw'Imana ya, humura. Muzehe Hasani Bilmesi lazım. Hakine kugira ngo abimenye. Artık Yılmaz. Amani agomba kubimenya. Götüremem yanımda. Taşıyamam bu vebali. Ntabwo muri make Amani ari ikintu agomba kuba yamenya. Ha, karabaye, bisa nk'aho ari ibanga ridasanzwe uyu musaza afite, ridasanzwe isani Amani agomba kuba yamenya. Ni irihe banga? Karabaye papa. Ha, karabaye, yikangamo, bisa nk'aho ari ibanga ridasanzwe. Mwabarunga filime iraha. Ha, yikanga, funga umunwa muze, funga umunwa, funga umunwa. Ha, yikangamo, papa aravuze we. Baba. Papa, papa aravuze, karabaye. Konuştun mu babam ne dedi? Adani, papa mugenzi ati Dani nikigije ko yavuga papa. Karabaye, yikangamo, bisa nk'aho ari ibanga rihari bakomeje guhisha Amani. Uyu musaza azi ntabwo avuga basi ngo atubwire iryo banga tumenye iryo ari ryo. Tamam, siz başlayın. Bwatinze. Ben hemen. Batangiye guhita nza aka kanya, ntabwo ndakererwa. Pardon, pardon. Ihangane. Agiye kujya muri dushe asanga hari uwambaye ubusa. Bira. Tamam, siz başlayın. Kate ndaje. Aza muri dushe. Yewe, ndimo, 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 ihangane. Hadi görüşürüz. Ayaya, kavuyo sasa. Ya bir, Ushaka kujya uza ngo gito. bir kilit yap. Ujye ubanza ukomange uru. Tanımıyorum. Twagira ngo nta muntu mubana. Yapsınlar yapsınlar. Ya duşta olsaydım? Kusura bakma, benim hatam, öyle bir Babarire basi, ntabwo nzongera kwinjira nakomanze. yapsın. İşi başından aşkın onun da. Ben bugün bunu hallettiriyorum, sen merak etme. Tamam mı? Neyse. Uyu munsi hano tuzi ko twajya uze kwitegura. Ne oldu? Bigenze biteze kandi. İşe giriyorum ben. Bir şey diyor musun? Ngiye mu kazi. Rastgele. Nukiri uze kumbwira. Akazi keza, bye. Akazi keza, bye, yeah. Kayınvalidemle harika bir gün beni bekliyor. Okay, naribi, reka unsigire mabukwe dusigaranye nawe twikinira imikino. We na mabukwe we ngo bagiye kujya bakina imikino idasanzwe. Karabizi ko iyo nyirabukwe agiye, iyo Firita agiye, we na mabukwe basigara mu mikino idasanzwe. Kuzakora imyenda yayo, kaza hakuno mu ivani primira, kaza hakuno rebe hano gafite ivarisi kabikamo imyenda yako, kanze kuyivanga n'iya Firiti. Aza hakuno, imyenda yanjye mu gikapu irera se, imyenda iri yamanutse hasi se, imyenda iri, imyenda iri, kureba imyenda nayo iri mu gikapu, imyenda nayo ibi ni iki we? Imyenda yanjye iri hera? Kari gushaka imyenda nayo ihari, imyenda yako yiberaga mu ivarisi yako, mu gikapu cyako, wagira ngo ni envelope. Kaza hakuno karebe si ibi ni ikira, imyenda nayo kari kubona, imyenda nayo kureba wapi? Hari ibintu by'ibishati, ibintu by'ibikanzu se, ibintu ni ibiki kuko? Ayşe abla. Kapfuye kwambara ibyo kabonye. Aisha. Gel gel, buradayım. Injiramo indani. Müsait misin? Gel, müsaitim. Nakwinjira. Dur, yardım edeyim, dur bir dakika. Uretse ngufashe, mfashe gato hakuno. Acıdı mı? Manuramo ukuboko buhoro yitonze. Önemli bir yere falan mı gidiyorsun? Ah, basi nibyo basi. Kıyafetlerim yok. Sinakoze imyenda yanjye iyo yagiye ra. Hani- Imyenda yanjye nayibuze. Ben birini aldım giydim. Imyenda yanjye nayishatse none mvuye kwambara ibintu ntanakunda kwambara. Değil. Ibintu by'amasireyi, kandi ibintu ntabwo ari style yanjye. Evet. Imyenda yanjye nayibuze, kwambara ibintu by'amasireyi da. Amcam seni buldu ya. Çok şanslı. Oncle nakora aza gutungurwa cyane. Olamam. Uburyo mezemo biteye ubwoba. Muri make Firite nakubona anatungurwa. Amcam da böyle bakımlı olunması, Yewe we, wabaye sireyi. ellerin, makyajın her zaman kusursuz olacak. Üçsüz bir şey Yabuze imyenda yiwe. asla yok. Anayasa madde 1. Ne de olsa Azade Sancakzade'nin oğlu değil mi? O zaman hiç şanslı değil. Çünkü ben hiç Muri make nari nakora naba nakwishe ku mategeko y'umuryango. Reba ukuntu wambaye. Doğalsın. Kimseyi takmıyorsun. Gusa icyo ngukunda cyane ntabwo ubyita iby'amategeko y'inyubako Aman aman. by'ubucakara bw'inyubako, ibyo ntabwo biba bindeba ngewe. Yok ya. Ben sevdim senin bu hallerini. Nkunda uburyo umanaginga ibintu byawe. Sevdi. Yok Nakifuje kuba namera nkawe. Azade'nin askerleriyiz. Yakında ben de böyle bir tişört Ko nari ingura aba yigira, wowe ntabwo uba umutinya kandi abandi bose baba bakangaraye. Ben gidip bir kıyafetleri sorayım neredeymiş. Kajya gushakana imyenda yanjye yagiye, kagiye gushaka imyenda y'akantu yagiye. Kolay gelsin. Kazi keza, kaza mu gikoni. Size bir şey soracağım da. Ngira. Ikintu mbabaza ni Aisha. Dolabımı açtığımda kıyafet Kubona imyenda yanjye nayibuze, imyenda yanjye iri hehe? düzenler Nabuze imyenda yo kwambara. koymuş olabilir misin? Ntagiye mwaba mwasukuye basi mugafata imyenda yanjye mutabizi. Bikanga bisa nkaho bararebana. Karabaye ha ha. Bu üstünüzdeki Urebye ibyabaye benim değil. iki cyabaye. Ben de kıyafetlerim olmayınca mecburen Rwose nashakije imyenda yanjye kandi mwe muze gukora amasuku mu byumba. Az Urebe intare y'ingore zaten hanım yadusabye ngo imyenda yawe tuyifate yose tujye kuyijugunya. Nasıl aldırdı? Nereye? Mwagiye kwijugunya iyi sasa? Biz orasını bilmeyiz. Twayishize muri poubelle, ubu ngubu bagiye kuza gufata imyanda uyu munsi. Karabaye. Oo. Ayşe Hanım. Yo. Nedir bu Hayi, uburyo wambayemo ni gute? Hazırlık nereye? Uzi ukuntu wabaye? Bulacağım ben onları. Ngomba gushaka imyenda yanjye, ngomba gushaka imyenda yanjye. Yamenye ko nari ingore abaye iki, bose barareba. Elbise nasıl yakışmış? E kız güzel. Ferit de yakışıklı. Urabona ukuntu umukobwa ari mwiza, Ferit ni mwiza. Ay bunların çocukları nasıl güzel. Bazabyara abana beza we. Yo, bombi ni beza. Bir kahve yapar. Nunkorere ka cayi. Hemen hamle. Cyane babuja, maze tugukorere ka kawa. Umukorere agakawa, nta kindi cyo ku ruhande. Asa hakuno imyenda yayibuze, ari hakuno abona imyenda ye bari kuyipakira do muri moteri yasi. Imyenda yanjye bagiye kujugunya we! Muratse sha muri ambaraje, imyenda ye bagiye kuyijugunya sasa. Ka nyiragasazi, dore nyiragasazi kwa hatabo kwasi imyenda yanjye we sasa wapi? Dore sasa Frit ntabwo ari kure, dore ngarabona umugore wiwe n'ibirenge, ariko imyenda yanjye ubwo. Bunlar ne yapacaksın? Madamu iri hakuno ni imyanda. Tamam benim çöplerimi. Fungura vuba, funguramo bino binagazi byanyu. Şu benim Dore imyenda yanjye niyo. köşedeki. Na kiriya gishusho kindi, kiriya kimbaraje kindi, dore imyenda mama shenge. Bekle. Ya. Tamam gidebilirsin. Nta mugende rero, mugende mucomoke. Bunlar ne? Ibyo ni iki? Ibyo ni iki? Ibyo ni iki? İstemiyorum ben hallederim. Ntabwo mbishaka, ariko kumfasha. İstemiyorum. Byihorere, ntabwo mbishaka, ndekura. Kim attı bunları? Annem attı. Ninde wajugunye imyenda Beni utan. yawe? Ni mama. Kusura bakma. Karı Yika kubyivangamo. alıyor. Evet tuhaf bir durum ama ne Imyenda yanjye nyikuye mu ikamyo bagiye kuyijugunya. işim ya o yüzden işte. Byihorere, byihorere, arabona byanga byakunda Aisha. Tanıyacak bir şey yok. Ntabwo nakomeza gukora ikintu kimwe kikubabaza, kigukomeretsa. Azakora imyenda yiwe. Azade Hanım. Ntare y'ingore. Azade Hanım. Ntare y'ingore we, hamagara ntare y'ingore. Niye ben Niwe muntu utamutinya. arıyorsunuz? Ninde utinyuka kumpamagara gutyo? Ntare y'ingore we arangije, dore imyenda, dore imyenda ibayerere, dore imyenda ibayerere. Bose baza kureba ijya mbere hakuno ku ruhande. Imyenda yose arangije ayishyira ako ku ruhande, ni imyenda ya Aisha, Aisha Bla. Ayishyira hakuno ku ruhande, bimeze bite? Kurikira rebe. Piriti araho hafi ari kubireba, Piriti araho hafi nawe abihanze amaso. İşte benim rahmetli annemden Ati uyu mwenda kalan ni umwenda umwe unyibutsa mama. tek hatıra. Ya, ni umwenda wahoze ari uwa mama. Iyo ni umwenda wari uwa mama, ni umwenda watumye twajugunya, ni umwenda unyibutsa mama. Nasıl bu konak Sancakzade ailesi için kıymetliyse Ati ko inzu yawe ari ingenzi cyane, bu elbise de benim için o kadar kıymetli. nanjye ni nk'uko iyi kanzu ari ingenzi cyane mu buzima bwanjye. Ya, ingenzi kuri wowe. Çöpten aldım ben bu elbiselerin hepsini. None iyi kanzu hano nyikuye mu myanda. Belki kokuyor olabilir. Mideniz bulanmış olabilir. Kanzu hano nyikuye mu myanda, arayihumuriza. Bu elbiseyi her Burya iyo nihumuje iyi kanzu, kokladığımda annemin kokusunu imba numva ndi kumva impumuro ya mama. hissediyorum. Ya, nkumva ndi kumwe na mama, nkiyumvamo mama wanjye. Ubundi ikanzu hano nyikuye mu myanda. Piriti arareba ya. Bana sormadan elbiselerimi çöpe Ukoze ikintu kidasanzwe kibi cyane, atarak gutinyuka gufata imyenda yanjye Azade Hanım. ukajya kuyijugunya. Intare y'inguru utabanje ngo unambaze. Umugore ufite umutima mubi, afite umutima mubi. Arangije ku ruhande fata imyenda aricumukira. Intare y'ingore byose ya kumbe Firiti byose yabirebaga byose. Bimeze bite? Nimucike zikurikira, mbakunda cyane murabizi. Segonda kurindi, umunota kundi, ndaje twikomereze. ruhande. Hano twatugeze ya fata imyenda. Nariye ingoro, arareba ibiri kubera aha ngaha ni agahomamunwa. Kuramo ikanzu ya ni Aisha. Rahmetli Iyi kanzu reba tek hatır. iyo yonyine inyibutsa mama yapfuye akansigira. Niyo kanzu yonyine ya mama ihari, muri make ni urwibutso rwa mama. Iyi kanzu yose ari iya mama ya bose barareba. Konak Sancakzade ailesi için Kuko inzu yawe ni ingenzi cyane bu elbise de benim için o kuri uyu muryango wa Sekazadi. kadar kıymetli Azade Hanım. Nanjye ni nk'uko iyi kanzu nanjye ari ingenzi cyane kuri njyewe ya nanjye ni nk'uko iyi kanzu ari ingenzi cyane. Ben bu elbiselerin hepsini. None iyi kanzu ahantu nyikuye mu myanda. Olabilir. Mideniz bulanmış olabilir. Ya Ama ben bu elbiseyi her kokladığımda burya iyo nyihumurije ne oluyor? Numva mpumuriye mama, imba numva ndi kwifiringa nkaho ndi kumwe na mama ya bimeze bite? Kurikina rebe ibibazo nawe rero ati mba numva meze nk'uri kumwe na mama. Bana sormadan elbiselerimi çöpe atarak Ati wakoze ikintu kibi kitari cyiza na gato. çok ayıp ettin. Gutinyuka kujugunya imyenda yanjye utansabye uburenganzira. Badushura inyuma gato cyane muri pungenge bimeze bite? Arangije afata ya myenda arendereye byose. Umuhungu we byose yabirebaga, yarebeshaga amaso yiwe. Eşyaları toplayın da Fata imyenda yose götürün. Ne yaparsa ikura ahangaha ku meza. de oraları silin temizleyin. Çöpten çıkartılmış hepsi. Konağa hastalık bulaşmasın. Yani igomba kuba iri mu myanda mama kumbe sasa firiti byose yabirebaga. Hastalık mı bulaşmasın? Byose yabirebaga. Mama ntugakabye, mama ntugakabye. Merak ediyorum biliyor musun? Vebalı gibi yanına yaklaştırmadığın Ayşe'nin gerçekte nasıl bir Ni gute utinyuka gutwara gutya kuri Aisha? insan olduğunu acaba ne zaman merak edeceksin? Bishoboka bite mama? Ferit, Firiti Herkese haddini bildiriyorsun ya. Buri wese agomba ku mwanya arimo. Bence artık sen de sınırlarını zorlama. Wowe nawe mama ugomba kumenya ibintu utagomba kuharengerera. Ferit. Firiti Benimle bu şekilde konuş. Witinyuka kumvugisha gutya. Sadece ailemi, evlatlarımı korumaya Impamvu byose ndi kubikora Anne. ndi kugeza aho ndinde abana banjye, ndinde n'umuryango wanjye, niyo mpamvu byose ndi kubikora. Kimsenin uçmak için senin Mama kanadına ihtiyacı nta muntu n'umwe ukeneye ibyo bintu byose kuri wowe ngakeneye ngo amahoro kuri wowe kandi ngo kugira ngo urinde umuryango. Kabul et bunu. Wowe yiteho ubwawe mama. Kabul et. Yiteho ubwaho tureke ibyo byo kwitwaza kuri kwita ku muryango. Oya, wowe yiteho ubwawe, twebwe utureke. Bimeze biti nya nari ingore, nari ingore, ntibwatinze amasaha yakomeje kwisunika ku ruhande. Tugaruke hakuno ya Baba, abi Baba. geç kaldığım için Wihangane nakererewe papa. Geldin oğlum, önemli değil. Mwana ugira akaza neza kwakira, nta kibazo kirimo ya je mu kazi. Başka gelecek yok mu? Böyle ailece toplandık, hayırdır? Yok abi. Ben kendi aramızda Hüseyin Bey'le olan Birasa nkaho muri make kuba Hussein ataje şu otel bigaragaza yuko ibyerekeye n'ubufatanye bikorwa dufitanye inşaatı ortaklığı cyo kugira ngo twubake iriya hoteli meselesini bir konuşalım. bisa nkaho byahagaze. Hussein ihagaritse uwo rutaka ubufatanyabikorwa. Diyorsun. Hüseyin bizi yarı yolda bırak. Ubwo muri make Hussein Kırma oğlum. uratekereza ko dushobora kuba yazaga akora natwe cyane, ntabwo ashobora kuba yatureka ngo tugwe hasi cyangwa dutsindwe kuko aragira ngo yihorere. Bence artık Hüseyin Hussein ni se w'ahandi. Bey'le ortaklık imkansız. Hayda. Ari hakuramo ngo Hussein ntabwo ari buze kuba yaza Merkeze. Muraho muraho ha twasize nta n'ababwira ati papa hari ikintu nshaka kuba nagusaba. Babam ve ben buraya ortaklık meselemizi Njye na papa tuje hakuno konuşmak için geldik. kugira ngo tuvugane ibyo kintu mufatanyabikorwa. Sasa muri handi n'ahandi nawe agiye kuza muri kampani bimeze bite? N'ahandi nawe agiye kuza muri kampani bimeze bite? Karabaye noneho umuriro ugiye gufunguka bundi bushyashya, nta kindi cyabaye. Tuba kuri naringore, naringore umukazana we hakurya ari kwanika imyenda do imyenda yajugunye muri poubelle hamwe ko byose bishoboka amusuzuguriramo imyenda wagejeje kuyijugunya ngo nuko kanyandika imbere yawe, kanyandika imbere yawe nako nagashinze shaho kanyeragasazi bwatinze. Sa hakuno aza kwitegereza neza. Sawa. Bu Kezban. Urabona uriya mukobwa utari gukora akazi Daha ipi gerdi. Urabona ngo aratinya kwandika iriya myenda. Ben de bir şey anlamadım. Nanjye simbizi neza. Ben de görüyorum Kezban. Kezban. Yeah. Bariya bose barareba bikorwa n'isoni, umukobwa asuzuguje intare y'ingore. Ibaze kugira umuntu ajugunye imyenda rero n'usasuze yimwanika imbere yiwe, umwereke ko byose bishoboka. Ay mis gibi sabun kokmuş ya buralar Kezban. Nateguye inkeri nanjye. Selim kolay gelsin. Igitondo cyiza, akazi keza, urakoze cyane media ya. Günaydın. Mwaramutse mute? Sabah pazara uğradım. Çilek aldım. Bak Nanjye umunsi sana. Eltim sever. nabateguriye inkeri ya. Olma. Urakoze cyane. Yine yangın yeri buralar galiba. Ben gideyim arada yağ yemeden en iyisi. Hadi görüşürüz. Tuze gusubira mu mwanya, tuzanye inkeri ku meza. Ayşe. Aisha. Gel, gel. Tamam. Ndaje tube twiganira, ngwino tuganire. Sako nagiye kureba Aisha ngo biganirire. Yani ortaklıktan vazgeçmek yok. Sinzi niba uzi ko mwakwemera ngo nanjye mbe umwe mu bantu utaka. Şansın. Bunu Ariko yansıtmayıp profesyonelce hareket kubera ko nanjye aka kanya ndi hakurya, tuganire kuri projet, ku mushinga dufitanye. Kızım, eğer baban ikna olduysa bizim için bir sıkıntı Niba papa yabyemeye yok. ntacyo bitwaye kuri twebwe. Hatta aksine Ni byiza cyane, ahubwo turabyishimiye. Sinan, Ferit Ndibwira ko nababyanga sina n'ifiriti Sonuçta iş cyane. başka, özel hayat başka. Ndibwira ko nta kibazo kirimo. Şimdi öyle de Uko niko kuri. siz beraber çalışabileceğinizi düşünüyor musunuz? Niba yibwira ko twakorana Evet. nta mpungenge cyane. Babamla konuştum. Sen de Tuvuganye na data, fikrini söylesene baba. byose bizajya mu buryo cyane mwana wa. Aramızda konuştuk. Bu ortaklıkla ilgili tüm yetkilerimi kızım Hande'ye devrediyorum. Ubu aka kanya nanjye inshingano nari mfite nyinshi zuba rutafatanye muri kano kazi kanyu kanga ako kanya buri mu biganza by'umwana wanjye bita Handi. Ubufatanye nari mfitanye namwe muri kampani, muri sosiyete n'imigabane mfite Benim byose biri mu biganza bya Handi. adıma tam yetkili. Yeah. Umukobwa ku ruhande nawe iyi kampani afitemo uruhare, sosiyete. Tebrik etmek yok mu Ferit? Azira no kungana felicitation mfite kuba nanjye ngiye kujya nkorana nawe muri kampani yanyu, nta no kumbwira congratulation kudagusuhuza umwana wanjye muze hakurya bari kureba hafi, bari gukurura amakuru aho hafi ya kwata bayerere. Tebrik ederim. Felicitation, felicitation rwose kabisa. Hüseyin, doğru olanı yaptın bence. Özel Seni rwose ukoze ikintu cyiza cyane. en doğru karar. Tebrik ederim seni. Reka ibyabaye hirya tubishyire ku ruhande, dukore akazi cyane. Felicitation. Azanye umwana we mu kazi na Hussein nawe azanye umwana we mu kazi. Kendini kabul ettirmek için hiç boşuna uğraşma. Sen Sasa nta baje kuganira. hep haklıydın zaten Vediye abla. Ni ukuri ibintu byose bihari agatangaza Media. Ne yaparsam yapayım Azade Hanım asla Nibwira ibintu byose bishobora kuba byamura urugo, ntugomba kuba nakwiyakira. beni üzüyor. Bizim düğün bile gelmediler güzelim. Hatta Azade ilk yıllar yüzüme bak. Urabona ntabwo baje muri mariage yawe wowe na Firiti, bigaragara ko batigeze bamwakira cyangwa bamwemere muri famille. Pavyonda. Ama öyle pavyon dediysem yani namusumla çalışıyorum. Nanjye nyine igihe nari ndi inkumi, igihe mbere yuko mbona n'umugabo wanjye. İhsan beni alıp konağa Nyine urebye igihe Sani getirince yazanaga muri nyubako kızılca kıyamet. byabaye nk'aho bigora cyane. İlk yıllar bu kurnalar hiç durmadı. Sonra baktım olacak gibi değil. Gusa ariko n'ubundi Ver dedim. byarangiye biyakiriye. Bir insana Ugomba kugira umutima ukomeye ceza ukihanganira byose. yapmaktır. Ya. Dün geçtim ben de. Sen de öyle yap. Ndabizi neza kandi nawe wabikora, nawe wabikora. Hano agatelefone kasonnye. Alo kimsiniz? Ndakumva, urinde? Hande ben. Ndi Handi. Hande mi? Handi niki? Evet. Ndakumva. Seninle baş başa bir yemek yiyelim mi? Ese njye nawe twasangira ko kuko turi kumwe na gute kandi? Özür borcum var ödeme. Ndashaka kugira ngo nguse imbabazi. Özre falan gerek yok. Nta mpamvu yo kunsaba imbabazi, ntabwo bikenewe. Oya, birakenewe Ayisha. Gerçekten sana karşı çok mahcubum. Ni ukuri nakoze ikintu kitagize na gito, ndagira ngo muri make nguse imbabazi. Gerçekten gerek. Ntabwo bikenewe kunsaba imbabazi, niyo mpamvu. Biz Ferit'le her şeyden önce Kubera aka kanya na Fiti twabaye inshuti zisanzwe. araya gelmemiz onun huzur bulması demek. Rero niba mvugira ngo Lütfen mbabarire, ndakwinginze, gel. Reka nkohereze location, ryo location y'ahantu ndi, Geleceğim, tamam. duhure dusangire ka cyayi. Tamam. Gusaba imbabazi ya bagira ibyo baganira. Ne diyor? Ya resmen Bu haki yaptı bana Hande. Ni hande ari kuntumira ngo Göz değil Ayşe'cim. nuramuka ugiye witondere. Ne olur. Ayisha. Tamam. Uriya mukobwa ntabwo ari mwiza na gato. Gideceğim zaten. Bakalım Ya. diyecek. Ntugire ikibazo, naza kwitwararika. Hazırlanayım o zaman. Nze kugira amenye ibijya mbere kuri we, Için çok icyo ashaka kumbwira. De abla. Gusa ndagushimiye cyane ku bwa byose. Ederim bir tanem benim. Waje kunsura, Sen waje kumuganira. geldin, sefa geldin. Nawe urakoze ya. Görüşürüz o zaman. Tuzongera dusubire. Yari yaje kumusura, tuzongera dusubire ya. Ayşe'cim. Ayisha. Selamlar. Waramutse ute? Abari hakuno bose sha baramwishimira, nari ibiryiwe hakuno aganira. Esmeralda. Ah Leman ya. Si ibihe nabyo Gelin biragoye. Sen ancak otur bu konakta pinekle. Niba ari inyubako, niba ari gereza, nanjye sindibaza. Bwatinze, tugaruke kuri Amanahari. Amanahari arwaje papa wiwe. Selamını söyledim beyim. Ndakumva, ndakumva cyane. Yapmayacaklar yoğun bakıma bizden habersiz. Durumu nasıl? Nakomeza kuba nakumenyesha. Var. Komeza umenye neza uburyo amezemo. Belli olmazmış zaten. Oya, ntugire ikibazo, Isana ameze neza. Sen gene de tetikte ol. Ya. Amanın ne Komeza umenyeshe. yapılmaz. Komeza umenyeshe ibijya mbere. Sasa muzehe azakora ruhusha. Yeğenim. Hadi. Mwishywa wanjye. Birazcık dinle Ntawe ujya mu rugo, ujye kuruhuka. zaten. Ndaza njye, ndaza kuguma ahangaha. Ben sana haber ederim. Nuramuka ugiye ndaza kukumenyesha uburyo papa ameze, amakuru yose ajya amereza kukumenya kumenyesha. Söyleyecekti sanki ya. Data hari icyo ashaka kuba yambwira kidasanzwe, gusa ntiyashoboye kukimbwira. Belki de son cümlesi yani. Ben gidemem. İyi böyle. Ntabwo yashaka kukimbwira, ntabwo nagenda ntaramenya icyo data ashaka kumbwira. Hari ikidasanzwe data agira ngo ambwire, gusa ntiyakimbwiye. Para almış. Hande'ye devretmiş işleri. Sasa rero ku ruhande bwatinze, uzi nakwisemo kugira ngo ukomeze amasezerano kubera ko byinshi yabihariye handi. Yapılanmaya gitmeyi düşünüyorum. Ni agatangaza. Bir kana ihtiyaç var. Dukeneye n'ubundi amaraso mashyashya, kuba yafashe umukobwa we akamushyiramo muri sosiyete, muri kampani yacu, ndibwira ntacyo bitwaye. Wowe uratekerezaho iki, mugabo wanjye nkunda? Gel otur yanıma. Banza wicare iruhande rw'umugore wawe, umubwire gahunda z'akazi, amaraso mashyashya nayo aba akenewe. Gel otur yanıma. Gel. Yani taze bir kana ihtiyaç. Ben senin devam Ben gidemem. İyi böyle. Ntabwo nagenda, ntabwo bishoboka. Yeah. Ntabwo bishoboka. Turi muzehe sasa ku ruhande, dore turi muzehe, bisa nkaho Hüseyin de byanga byakunda ibanga rihari. Iri banga ntabwo risanzwe, hari ibanga rihari nyamara ridasanzwe. Gidemem. Ntabwo nagenda data İyi böyle. atambwira ikintu ashaka ko yambwira. Ugomba kuza gutuma data abanza kumbwira. Karabaye, muzehe ruhushi yikangamo, muzehe ruhushi yikangamo, bisa nkaho ari ibanga ridasanzwe bakomeje guhisha Amani. para almış. Yeah. Hande'ye devretmiş işleri. Muri make Hussein yashimwe kugira ngo akomeze ifatanyabikorwa, ibyinshi yabihariye ahandi. Ben yönetimde yeni bir yapılanmaya Ariko n'ubundi ndibwira nta kintu gishyashya cyahindutse. Yani taze bir kana ihtiyaç. Kubera ko n'ubundi dukeneye amaraso mashyashya. Düşünüyorsun bu. Niba yafashe umukobwa we musaza akamuzana muri kampani, ndumva ntacyo bitwaye. Gel otur yanıma. Nawe nuca iruhande rwanjye, ngwino uce iruhande rwanjye ya. Komeza aza ku ruhande, ni Sinani aza hakuno. Bu tepedeki sorumluluğu senin üstlenmeni istiyorum. Mwana wanjye, muri make nagira ngo uzamurwe mu ntera aka kanya, wiyuburure bundi bushyashya, wiyuburure uzamurwe mu ntera yambaye cyane ayikangamo umwana we. Yani şimdi Mama, birashoboka yuko anne genel müdürlüğü bana mı veriyorsun? ku buryo n'abasi oe karabaye ka ibintu bibaye nabo sasa, ku buryo ninjye wahagararira kampani. Ferit duygusal bir çocuk. Bu son yaşananlardan Cyane ndabizi. Sonra Wabikora mwana wanjye, wabikora. Ferit Ndabizi. bir çocuk. Firiti urabona agira amarangamutima, Bu agira umutima woroshye. son yaşananlardan Rero izo nshingano sonra ntabwo yazishobora. Öyle meşrebince bir ilişki kurmak gerekiyor. Dukeneye umuntu muri make ufite umutima ukomeye ku buryo yakomeza ubufatanyabikorwa hagati na Hussein, bagakomeza gukorana. Wowe Frit ntiyabishobora, kereka wowe mwana wanjye. Yinjira. Gel içeride dinle gel. Nta kibazo, nta kibazo, ngwino. Umugore yinjira ku ruhande, yumvishe ngo umugabo agiye kuba umuntu wambaye cyane. Ya, en iyi sen yaparsın. Mwana wanjye, byinshi nabizi, uzakora byinshi birenze cy'akataraboneka. Zamuwe mu ntera yo. Anne Mama. ben bana bu kadar güvendiğini bilmiyordum. Ntabwo nzi impamvu unyizeye bene kano kageni. Öpeyim anne. Mama, kuma imigisha yawe. Ntabwo nzi impamvu unyizeye bene kano kageni. Umugabo azamuye mu ntera. Eskisi gibi göremeyeceksin ama sık sık iş seyahatlerine. Uwo mugabo wawe mu minsi mike ntabwo uraza kumubona, agiye gukora urugendo rwa kure. Ya. Değil mi ben? Ntacyo bitwaye, ndabyemeye. Dosyalar burada. Amadokima ari hakuno. İyice incele. Ya. Tamam. Byose mwana wanjye, ndabyizeye ko uzabikora neza. Ben çıkayım da siz kutlamanızı yapın. Ah, mugende muserebure mwishime. Ne? Mama, umugore we sasa kila kitu cyose gipangiriwe mu rugo, byose mu biganza bye. Sağ ol. Kangushimire mama. Yo, sinaniwe. Tebrik ederim seni. Congratulations, congratulations, félicitations. Ya ağlama. Nta mpamvu yo kurira, ibyishimo byaramurenze. Dur bir oturayım. Yo, katwicareho gato cyane, twicareho gato cyane tubiganireho, ni agatangaza. Yo, hakuno yiwe data we. Hi? Of. Ndahambaye we, ntibwatinze. Hakuno yisha aje gura n'ahandi, bombi ni abakira. Beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim. Ndagushimiye cyane ko witabiriye ubutumire bwanjye. Sana yaşattığım acı için de özür dilerim. Kandi mbabarire Şey- kubw'uburibwe naguteye. Öyle Nta mpamvu yo kunsaba imbabazi Kikaza. kubera ko ntabwo napfuye, ariko nabona bizi ko byari impanuka, ntabwo nabishakaga. Ferit tanır. İçimi de dışımı da en iyi o bilir. Philip aranzi mu buryo burenze. Kaybetmemiştim. Arabizi ko natabikora biriya. Sana böyle Byabaye mu buryo burenze. Urukundo rwatumye mbikora. O gün konakta Ferit'in söyledikleri. Aranızda bir bağ olmadığı o kadar belli ki. Düşündüm ki Nta tumwe ahitamo kugira ngo nsukure kendime kızdım. urwango ruri hagati yanjye na Philip, cyangwa ibibazo bihari hagati yanjye nawe byombi birangire. Bu kadar büyük bir tepki verdin abi. Wakanya nawe twaba inshuti bisanzwe. Sizinki gibi 3 günlük bir hikaye değil bu. Gerçek bir hikaye. Sancakzade konağına ne maksatla geldim bilmiyorum ama Gusa nubwo ntaramenya impamvu ya nyayo kendini yatumye njya muri rugo kalıcı sanma. rwo kwa Philip iwabo, Bunları gusa ariko nubishaka kugira ngo ugumye söylemek için mi niyo mpamvu wampamagaye, niyo mpamvu wampamagaye. Kapanacağımı mı düşündün Ayşe? Ne diyorsun? Kaptım zengin çocuğu. Sinibaza basi nibone baraje hariya muri rugo kugira ngo basi ukurikire ngo ufite amafaranga w'umukire. Rahat böyle mi? Ariyo mpamvu waje ukurikiye Firiti, kuko amafaranga afite n'ubukungu bw'iwabo. Şeysin belli ki. Gusa niba ari byo Ver- wicwa n'ubusa. Vermek yerine yaşadığın Waje ko yigisha isomo şeylerden ders çıkarsan daha iyi. cyangwa waje hakuno kugira ngo umenye amakosa yawe wakoze n'ikosa ryawe ryaguteje na Firiti, niyo mpamvu hari hakuno hari uwampamagaye. Ferit, Karame Firiti. hava almak için çıktım dışarı. Nasohotse nza gutembera gufata akayaga. Tamam, konum atarım buradan alırım. Reka nkoze aderesi y'ahantu mperereye, uze umfate. Dore hano uburyo areba amadoka, hano uburyo areba, ntibwatinze. Arkadaşım sen beni niye aramıyorsun ya? Özledim. Nshuti yanjye, kuki wamaze igihe utampamagara? Ntabwo wabaye nakubuze. Anneciğim sonra konuşsak olur mu? Handi ese kutaza ko twavugana mu nyuma? Niye öyle geliyor? Kuki uvuga gutya? Ni icyaba kidasanzwe? Bir şeyim. Byose bimeze neza. Var. Mbwira, ni ukuvuga ameze nk'aho hari ikibazo gihari kidasanzwe. Bize gel bir kahve içelim laflarız biraz. Anlatacaklarım var sana. Nta nakigena wa mukobwa Ayşe denen kızı özür bita Aisha dilemek için restoran... twari twagiye gusangira amakarito ngo musimbe basi. Ettiğim gibi kız restorana şalvarla geldi. Yasize muri resitora. İnanabiliyor musun? Nanjye aje mu buryo natabyizeramo. Hastaneye geldim ben. Ubu nanjye nagiye mu bitaro, ubu ndi mu bitaro. Fenalaşmış. Ati se wa Amani nameze neza. Ben de geliyorum. Ari muri ivuriro ngo nanjye nze kureba se wa Amani, meze nk'umubyeyi wabo bombi bakuranye, bakuriye imbere yabo. Susmazdın ne oldu bir şey mi oldu? Kuki wacitse? Niyo mpamvu iki kibaye? Anne mi bir şey söyledi yoksa? Yo. Sinakira wavuga hande icyerekeranye n'iki. O zaman ne oldu? Niye Kutavuga kuki uri kwitwara gutyo? Hande seni sevdiği için vurdu beni aslında. Ben onun sevgisine Hande ngo urukundo rwatumye arasa. inanmıyorum. Ntabwo nakwizera urukundo rwa Hande. Kimseyi sevemez. Peki ya duyguların? Ntose biba bimeze bite ibyiyumviro byawe kuri Hande? Hiçbir bir şey hissetmiyorsun ona kadar. Ntabwo kimwiyumvamo. Nahise mbimenya impamvu, nahise menya igisubizo. Sessiz kaldığına Kubera ko ucecetse göre unutamadığın bisa nkaho utaramwibagirwa. Hande aracyakureba mu mutima wawe. Ibyo se ni ibiki? Bizimki artık sadece iş ilişkisi. O kadar. Muri make iri hagati yanjye n'ahandi ni ukuba kanyuma y'iminsi kuba twababarutaka dufatanye muri sosiyete, muri kampani. Yani tabii. Okay, ndabyumva. Öyle bir günde vazgeçemez insan. Ubundi baravuga ngo ntabwo umuntu yakunzeho yamwibagirwa umunsi umwe, ntabwo bijya bishoboka. Neyse yaptığı hatalardan ders almıştır belki. Gusa ariko yamaze kumenya impamvu yakoze amakosa. Aynı hataları Ni ukubera akaruru agukunda kandi yiteguye kutazigera akurekura akureka. Niye gülüyorsun? Kuki uri guseka? Bu şey. Impamvu ndi guseka? Sinsi sinsi gülüyorsun gördüm. Mbwira impamvu uri guseka, mbwira impamvu mbeshye. Arongera araseka. E güldürüyorsun. Niwe uri gutuma nseka. Sen karı koca olsak beni kıskandığını Ibaze umugabo w'agateganyo, düşünürdüm. Umugabo w'igihurika utangiye kumufuhira. O derece. Kıskanacağım seni. Niyo mpamvu nagufuhira? Sen benim Umugabo w'igihurika, tipim bile değilsin. umugabo w'umutuburano, ni gute nagufuhira? Gatangira kwihagaraho nako. Neymiş senin tipin? Anla. None kuki umbasa ibibazo byose? Merak ettim şimdi. Merak Nanjye mfite amatsiko. etmeyeceğim kusura. Babarire nyine nari mvugishijwe. Peki. Okay. E, var ya biri. Nareba igihe kizatubwira. Devamlı arıyor yani. O nereden çıktı şimdi ya? Arkadaşım hem o benim. Hayatımda kimse yok. Ntawe narindi, nari mfite inshuti nyinshi, ahangaha nta nshuti ngira. Olsan da Ni ukubanga gusa. hırsızlık da söyleyemezsin. Aşk ne? Se turi kumwe. Durmuş herkes bir aşk meşk diye. Ne Kanini mwirungu gusa. kadar ruhsuzsun sen ya. Öyleyim. Telefonumu açtığını biliyorum. Bilerek açmadım tabii ki. Yanlışlıkla açıldı. Senin telefonun da senin gibi değişik olduğu için Tabii tabii. yalan mı söyleyeceğim sana? Allah Allah. Neyse içimden geldi. Hari ahantu ugiye kubona kugera heza. Seni güzel bir yere Ntabwo ku mazi mwihangane, kansubize inyuma gato cyane, ntabwo ngaho ku mazi mwihangane. Neyse içimden geldi. Hari ahantu ushaka kuba nakujyana heza cyane. Yere götüreceğim. Ahantu h'agatangaza. Sonra ayın elemanını ödüllendiriyor. Hasi noneho bose ahantu ajyanye umupagasi we, umukozi wiwe, ni ahantu nyabaki gasekamo. Fazlasıyla hak ettin. Ni ahantu hakubereye wakabaye ujya kurebesha amaso yawe. Dore aho yamuzanye. Duyuyor musun? Urumva urwo rusaku? Su Urusaku rw'iki? güzelliğini. Ni urusaku rw'amazi ndumva ayo majwi y'amazi. O suyun sesi Ni amajwi meza. değil, Defne'nin sesi. Ayo ntabwo ari amajwi y'urusaku rw'amazi, ahubwo ni ijwi rya Defina. Anlatmıştım ya sana Apollon'dan Reka nkubwire inkuru ya Defina. Defne'nin hikayesini. Defina Evet. O işte. we na Apola, umva amagambo, ni inkuru yiwe. Defne'nin sesi. Ati urwo ni urusaku rw'amazi, ahubwo ni ijwi rya Defina. Anlatmıştım ya sana Reka nkubwire iby'iyo nkuru ya Defina. Apollon'dan kaçan Defne'nin hikayesini. Evet. Apola cyane, mbwira. Güzel Defne'nin de peşini bırakmamış Apollo. Mbwira ibyo byerekeye na Defina na Apola. Uza ku ruhande ngo urwo ntabwo ari urusaku rw'amazi, ahubwo ngo ni ijwi rya Defina. Öyle deme ama. Urabona Apollon Apola gerçekten aşık olmuş yaje kugwa mu rukundo Defne'ye. we na Defina. Defne kaçarken Ubwo Defina ağaca dönüşünce Apollon yaje kujya kure yiwe, çok üzülüyor. Defne'ye sarılıyor. Yaje kumuhobera n'agahinda kenshi, Apola ahobera Defina cyane. Kalp atışını duyuyor. Umutima utera cyane Sonra mu buryo burenze. ağlamaya başlıyor. Defina atangira kurira. İşte Defne'nin Ararira cyane gözyaşları ku buryo amarira yiwe ntaya ngaya n'uyu munsi akimeneka. Muri make ariya amazi ntabwo ari amazi, bir şelalemize ahubwo ariya ni amarira ya Defina akiri gutemba, ni ukubeshya. Defne'nin gözyaşları. Ariya ni amarira ya Defina. Hadi oturalım mı suyun içindeki? Iyo ndumva ashaka kujya muri ariya mazi. Yalım. Ntabwo twicara. O su buz gibi Abakonje bana arakonje. hastaneden bir de hasta olma. Olur mu? Urabona ngo uvuye muvanye mu bitaro uracyarwaye, ushaka kujya mu mazi, barakubeshye. Ayşe Ushaka kujya Ayisha ugere bagiye mu mazi, gakunda amazi cyane shaho. Oya, nta Mariya Defina. Yaramutuburije nga Mariya Defina da. Ngo ni urukundo rwa Apollo na Defina. Yeah. Hakuno mazi, dore ngo sasa kuko karajya mu mazi. Yeah. Filime iraha ibasa nawe rero, kurikirana rebe. Yeah. Ne yapıyorsun? Uri gukora ibiki? Üşüme. Ntabwo ubona ko hakonje? Harakonje. Nza kumutwikira ikote. Sırılsıklam oldum. Saçlarını da çıkaralım. Yeah. Dore ngaramaka yashaha nuko bitangira. Ibuke bari garanti y'amezi 6. Yüzümden vuruldum. Bir daha hasta olmanı Ati urajwe kubera njyewe. istemem. Rero ntabwo nakomeza kugira ngo ukomeze kwicwa n'iy'imbeho kubera njyewe. Acıyor mu yaran? Uracyari kubabara ibikomere? Acımıyor. Wapi, ntabwo ndi kubabara abantu. Nakomeye, imeze neza cyane. Bak sana söyledim. Ne güzel oldu işte. Hayat kısa. Anın tadını çıkarmak lazım. Ubuzima ni bugufi wana, reka tujye twishima. Doğru söylüyor Ubuzima ni bugufi, reka tujye twishima. tabii. Nta mpamvu yo guhangayika, ngo reka bajye bishima gusa. Babone tuvugira kuri telefone. Efendim abi. Ndakumva umuvandimwe wanjye. Hari amakuru yakiriye siya n'umuhamya. Aravuga ibiki? Tamam. Ben hemen geçiyorum Aka kanya kandi mu nzira nza hastaneye. kahita aza ku bitaro. Gittiğimde ararım seni. Naba mpageze umwanya muto cyane. Isana ari mu bitaro ya ntibwatinze. Isana ari mu bitaro, ni umusaza usa nkaho yabareze nawe. Sasa ku ruhande hari uwagwatiriye shaho, hari uwagwatiriye amani. Dore ngo aramugwatira, biba byita ingwatira. Dore ngo aramugwatira, yagwatiriye amani abonye hakuno handi yikanga. Yaman. Sağ ol. Daha bir saniye. Mane kurwara umukino, ndaje yo kumenya ibijya mbere. Ya yakira amagambo bwe na dogiteri. Ne bu samimiyet? Ne? Arkadaşıma sarılamayacak mıyım? Nuko waba iyo udashaka kumurekura gusa nawe unagobera inshuti yanjye. Birdenbire böyle samimi Uramuhobeye umbonye usa nkaho utunguwe. Kuko utunguwe, guhobera bitwaye iki? Ne oldu? Ne Byagenze bite? dedi doktor? Niki ba dogiteri bavuze? Gel buraya. Bwa ngwino umubere, ngwino umubere. Aza ku ruhande ariya, bisa nkaho bitamunoze na gato, bitamunoze, ni inshuti yiwe. Ferit. Biriti. Oğlum kimseyi almıyorlar içeri. Bahtiyar abi. Kim ne derse desin. 2 dakikada olsa göreceğim. Basi sinamara iminota igera kuri 2, birashoboka. Ne olur ne olmaz. Ati se nabona muzehe Hisani iminota igera kuri 2, hari icyo bitwaye? Ajye kureba muzehe Hisani basi iminota igera kuri 2, azakora ku ruhande. Veysel baba. Aza kureba Hisani. Ferit oğlun geldi. Ni umuhungu wawe Firiti uje. Hadi duyuyorsan sık elimi. Ndabizi Hadi. uraza kuza Veysel baba. gukanguka. Fata ikiganza cy'umuhungu wawe Hisani we. Hisani turinga arafata ikiganza cyiwe. Bizi sakın bırakma. Ntutinye kudusiga. Biz seni çok seviyoruz. Turagukunda cyane, kuba hafi amani. Hadi. Nawe arara hafi ari kubireba. Ntutinye kudusiga, turi aho hafi natwe turabizi, turagukunda, ntudusige ya. Ari hakuno ahari. Dore ngo arabona Amani, dore ngo barakubitana amaso. Bahari abavandimwe, ari inshuti magara, uyu munsi ni abanzi. Basaba kudacikwa episode zikurikira. Bakunda cyane, murabizi. Ciao ciao. Alright, bimeze bite? Gihe nyirizo shankarazo ya dusubira mu nyuma, turaje twikomereze. Ciao ciao. Ya, reka twikomereze rero. Bimeze bite? Gipfa chapter gitinyirizo sankarazo ndacyari wese, ntacyo njye wanyibutsa. Ya, bimeze bite? Gifashe bite? Kuri kino rebe rero. Alright, one two, sikia music dancer. Ya, bakunda cyane, murabizi. Segonda kurindi, munota kundi, igihe ku kindi, ibyo birazwi rero. Ah, amafaranga yanjye ni wa ibaze nawe rero. Kwatabo kwasi kwatabo yerere. Ya, reka dukomeze ku ruhande. Sasa hari dore ngo arabona Amani, bombi bari mu bitaro bimwe, baje kureba muzehe Isani. Turangije nta bintu byinshi, azakuramo inaburiya yabaje gusura. Babama mı şikayet ettin beni? Niye şikayet Icyo yabwiraga data Edeyim. byukura kubera iki? Utanacak bir şey mi yaptın Ese kubera ko ufite ibyaha byinshi wikeka? yoksa? Iki kiguteye isoni? Ben sen değilim. Gerega ntabwo ndi wowe, ntabwo ndi nkawe, ni nawe turatandukanye. Mfite umutima wa kinyamaswa, ni nawe turatandukanye. Yimereye nk'agapyisi ya, ngo yimereye nk'agapyisi. Kwimira ku ruhande ubareba bahuje bari inshuti. Baba Uyu munsi n'abanza verdi. data papa wanjye Çok yaragukunda cyane birenze. saygı duyardı sana. Kandi nanjye ubwanjye nahoze nkubaha cyane, nahoze nkubaha. Ati papa wanjye aragukunda cyane birenze ku buryo nanjye bindenga, kandi nanjye kuva kera nahoze nkubaha cyane. Sasa ntibwatinze. Babamla da senin bağın başka. Ati n'ubundi ababyeyi bacu bari bameze nk'aho abantu batandukaniye cyane, kuko wasangaga data nanjye agukunda cyane, nawe papa wanjye nanjye akankunda cyane. Ya. Benim babamla da senin Papa wawe bağın başka. Na muri make papa wawe muri make wagira ngo ni sano rihari, ubwo dufite abapapa batandukanye, gusa twembi baradukundaga birenze. Çocukken Ugasanga Isani arankunda cyane, nanjye ugasanga papa wanjye nawe aragukunda cyane. bazen kıskanırdım sizi. Ku buryo papa wanjye nanjye yagukundaga mu buryo burenze, bigahanira kugupfurira rimwe na rimwe. Başka bir şey, Ya. acımak başka bir şey. Babam gittiği her yerde oğullarım diye tanıtırdı ikimizi. Acıdığı için değil. Bizi kardeş gördüğü için. Ibyo impamvu icyo byabaga bisobanuye, byabaga ko turabaga turi abavandimwe, bari inshuti magana ku rwego rwo hejuru. Adını kaybetti o zaman. Babamın bir şey kaybettiği Yaje gutakaza umwana we. yok. Ndabizi. Onun hiçbir zaman haberi olmayacak. Gusa ntabwo azigera abimenya. Asıl Ameze ngo yatakaje umwana we. ben kardeşimi kaybettim. Nanjye ariko nanjye nabuze umuvandimwe wanjye. Muri make yabuze Amani wari inshuti ye magara, umuvandimwe magara kuri we, uyu munsi yaramubuze. Ya. Nubwo bicaranye amufata nk'udahari, amufata nk'igiti cyimejeje kidakenewe. Başın sağ olsun. Ihangane n'umuvandimwe we waramubuze. Dostlar sağ olsun. Urakoze cyane. Muzehe we ntabwo aramenya ibijya mbere, azi ko bano bana bakiri inshuti, ntazi ko hagati yabo haba haje mu rwango. Kim aslanlar? Ne bu? Mbese bite ko muramwicaye muhangayitse? Şimdiden Muzehe sana ameze ate? yüz mü seyisimizi? Çıkmadık candan ümit kesilmez. Nta mpamvu n'imwe yo gutakaza ibyiringiro. Hiç böyle görmedim. Ndabizi muzehe sinarambirwa neza. Kalkın gelin bakayım ben. Hadi. Bamuhaguruke. Hadi gelin. Muze tujyane turebe muzehe sane muza ku ruhande baje ku ruhande ya baza nawe rero muzehe sane ari muri koma nzazi. Bak aslanlarıma. Zeyiz. Başında Zeyiz afite umutima ukomeye bekliyoruz. Kandi Yok öyle çekip gitmek. Ndabizi ntabwo yapfa ku bintu by'ukuri cyane Zeyiz cyangwa sane. İyileşeceksin Veysel. İyileşeceksin. Ndabizi araza kumererwa neza. Öyle kolay kolay pes Zeyiz araza kumererwa neza cyangwa sane. eden değilsin zaten. Ntabwo ari umuntu wapfa gupfa mu buzima gutyo, ntabwo byabyoroshye cyane, ntabwo muzehe Zeyiz yapfa kuva mu buzima gutyo bana banjye. Ya. Siz kardeşsiniz. Muri abavandimwe. Her zaman birbirinize destek Kandi iteka nta kintu kimwe kizigira gituma mutandukana. Abava mu abavandimwe ni agatsiko hagati yabo ari abanzi bamaze kuba abanzi bafitemo urwango no kwica bakwicana. Burya ngo abagabo bateranywa n'ikintu kimwe aba uburyo umugore shawe ntabwo bateranywa n'umugore umugore yabateranya. Sasa ntibwatinze. Ayşe. Barakwereka muri iryo joro Firiti yaje ahamagara Ayisha yaje Ayisha Ayisha araryamye wibuke ararwaye mwa bantu mwe ya satira ku ruhande rebe madamu Ayisha. İyi misin? Meze neza iyi musi cyane meze neza. Yanıyorsun sen. Ufite umuriro mwinshi. Senin bu ateşini düşürmemiz lazım. Dukina uburyo basi umuriro twaza kuba twawugabanya uyu muriro ni mwinshi. Hadi bir güçle kalk. Haguruka kanguka ndumva afite ibona washaka kugira ngo nkanguke afite umuriro uburyo umuntu ufite umuriro shawe ushobora kumukoraho ukumva ufite umuriro ari gutwika kandi waba yumva ufite imbeho tonde dutone ku kuboko kwawe yaje ku ruhande basi umuriro wawukonjeshe awubike umuriro wongere usubireyo amujyana mu mazi akonje ashira ku gikomere utuzi dukonje basi umuriro washira ya ararwaye yarashwe ku bwe kubw'impamvu yiwe meze bike kuri kino ndebe rero ako tugira bakise the one of us meze bite kuri kino ndebe rero bakise the one. Hiç bozulmamış yasaklar gibi. Ya bimeze bite ibibazo nawe rero kurikira unarebe. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin. Çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin. Çalınmasın söylenmesin. Niki kibaye? Sen benim Çok ateşim vardı. Ati umuriro ndumva wagabanyutse umuriro wagabanyutse. Geçmiş değil bugün gibi Wagira ngo nako nakarima mukumve mujye mukumvira niyo mpamvu Imana ari kuvuga. De gecemdesin. Akarimbo ni keza. Niki kibaye? Sen benim Çok ateşim vardı. Umuriro wari ufite uragabanyutse umuriro uragabanyutse. Geç Ya değil bugün gibi ya Diyorum hala koze gutya. Sen hep benim yanımdasın. Umuriro basi uragabanyutse ya. De İyi misin? Meze neza. İyiyim. Cyane ndakomeye. Sen benim meze neza ushimire kangushimire ya bwatinze azakuno kumupfuka. Suya Azakuno kumupfuka. girdiğin için ateşlendim biliyorsun değil mi? Ben sana girme dedim. Yaptın şifayı. Humura ntugira ikibazo ntabwo ndagutoneka tangira kumupfuka ya yitonze jawe igikomere kiri ahantu habi hanirwa umutima. Bakalım ateşin ne durumda? Katwumva umuriro ukungana noneho. Oo güzel. Ukundwa. Bayağı düşmüş. Humura ntacyo uraba. Yarın gideriz hastaneye. Humura ku munsi w'ejo Yaptırır. turajya Kontrol kwa muganga ettiririz. Bagucishe bagukorere examen contrôle. Ne oldu? Kuvuga controlling mu Gifaransa, control. Yanlış Ubwo ni ikintu bamucisha muri exam. bir şey mi yaptım? Yeah. Niye? Ndakubabaje? Kuki uri kurira? Kuki uri kurira? Ibintu birantunguye. Yaptın. Urabona ni ibintu nkoreye, ntukuri ni agatangaza. Bir şey. Ibintu uri kunkora ntabwo mbimenyereye, ntabwo mbimenyereye. Çocukken kimse ateşimi Igihe nari ndi umwana, ölçmedi benim. nta muntu n'umwe wigeze unyitaho gutya. Amakaye nk'izo uri kumpa yo. Buzluğa boyum yetişmezdi. Ntabwo ibintu uri kunkora gutya mbimenyereye. Yardım. Umuntu akaza agafungura umusatsi wanjye. Alnıma koyardım. Muri make birandenze. Lan ruhum çekilir. Ati ubwo nabaga ndi hose Buz kes- nicwa n'imbeho, nkabaye nk'urubura n'igihe nyine nta muntu n'umwe ugeze nyitaho. Ndetse kakoze ari agapfubyi, nawe ukabwira ngo waramutse ute, ihangane, arwara akabura umurwaza, akipapa akanimama. Mbabare, ni ukuri biba byandenze. Dileme. Biba byandenze. İçin Nta mpamvu yo gusaba imbabazi n'imwe, nta mpamvu n'imwe yo gusaba imbabazi ihari. Ağla ağla. Oya, wirira, wirira, aka ni akantu toto. Hürmet. Aka ngaka ni nk'agatonyanga mu nyanja. Reka biracyaza, reka n'amezi 6 azashira twiyongeze, n'amezi 6 azashira twiyongeze. Urakoze cyane Firiti. Oh, rafiki ntango rafinenge ni ikirimi cyo kwa Kazungu epfiranye amabuye ngo rafiki ntango. Rafiki ntango ni ibiki? Ko rafiki yangu ari nk'inshuti yawe, ibyo rafiki ntango ni ibiki? Ya, nta kintu kiri mu gitondo ku ruhande abyukira mu matiza, we n'ifarashi yiwe bagiye muri za tiza. Dore ngo bafite ifamu y'intama jaho, urumva ahanga warya mwimwe ntabwo bamenya ko wayiriye. Inkange wakora nko mu mamiliyoni mfite agakuramo nk'imwe, namenya ko yavuyemo kuko amafaranga mfite ni menshi, cyangwa mu modoka akayiba, ntabwo namenya ko imodoka yabuze kuko imodoka mfite ni nyinshi. Öyle mi? Evet. Sasa ku ruhande ikintu cyabaye. Uyum. Nanjye nateguye ifunguro rya mu gitondo hakuno, dore ngiri. Nabugize kare kare gategura ifunguro rya mu gitondo. Günaydın Ayşe Hanım. Ayisha, igitondo cyiza. Maalesef kahvaltı saati geçti. Ndagusaba ntakiri ifunguro rya mu gitondo ahangaha, ntabwo ryemewe ryawe kuba ryaza ahangaha. Kaldır Kezban. Kizibani, kura ahangaha bino biryo uyu mukobwa yatetse, bikura ahangaha ubijyana. Ukomeje kumurwanya intare y'ingoni. Daha önce gelseydiniz. Peki. Nibyo. Size iyi günler o zaman. Reka bibe nk'uko ubishaka. Ibaze kugira ngo umuntu avunike ishaho, teka ibiryo nabigeza ku meza ahangaha bajye kubimena. Anneciğim, size ellerimle bir Türk kahvesi Ntagutegurira ka cyayi. Intare y'ingore disi asigaye ahangaha uri hakuno amukunda cyane kuko yazamuye umugabo we mu ntera. Kezban. Yaramwohereje sasa kunuza. Yapar. Yamwohereje kugira ngo ajye kurera hanze. Urakoze cyane kuko Zimana araza kunkorera icyayi, nta mpamvu yo kugira ngo wirushye. Nta kindi ku ruhande. Hazırlandın mı? Wamaze kwitegura? Seyis'i hastaneye kaldırmışlar. Yeah. Durumu Ati Seyisi gukanyira muri yashiyika iyi değilmiş. Ari muri condition igoye cyane. Olsa iyi. O kazadan sonra belini doğrultamadı garibim. Ati nyuma y'impanuka biragoye cyane, biriya byose byabaye. O kazada bir muamma ya. Kimse ne olup ne bittiğini anlamadan öylece kapandı gitti. Oğlu için inat etti. Yıllardır yanında bitki gibi duruyor. Evlat işte. Ben çıkıyorum. Akşama biraz gecikeceğim, Kuri ngo nagiye. tamam mı? Gusa ndaza kuza gutaha bwije cyane, ndaza gutaha bwije cyane. Umugabo agira amagambo make shawe. Hey! Uyu mugabo ni kabutindi, tinya umuntu bita akadahumeka. Aslanım. Hoş. Turi turakaza neza. Da şimdi çıktı. Wowe kiriya nibwo akimara kugenda. Ben de fırtınayla çıkmıştım. Ati nanjye nabyuka mu gitondo njya kugitimbira na Vietnam ifarashi yanjye. Gel. Mwafata ibyicaro byawe, fata ibyicaro wicare, ya fata ibyicaro yicare. Aza ku ruhande yitonze cyane. Düğünden beri bir oturup konuşamadık Ati nyuma y'ibintu byatuye bitunguranye cyane seninle. Nyuma ya mariage yawe, uburyo yatunguranye cyane, ntabwo twigeze tubiganiraho na gato. Nasıl? Ni ubwa mbere tubonye umwanya wo kuganira. Ferit'im. None Ferit, umeze ute? Yani biliyorum. Bizim konakta su Ndabizi. hiç durup Kuba hakuno biragoye cyane, kuba wakwiyakira uburyo umezemo biragoye cyane, kuba nari ingore bisaba kwihangana, gusa umutima ufite nicyo cy'ingenzi kurusha ibindi byose. Dağıldım be. Agira umutima ukomeye. Dağıldım. Ndabyumva kuko ibyo uvuga ni ukuri. Yeah. Ibyo uvuga ni ukuri. Oluyor her bir parçam, tutamıyorum. Her şeyi toparlayabilseydik yaşamanın ne anlamı kalırdı be oğlum? Doğru. Mukore. Neye kızdın, neye kırıldın da düğüne Ayşe ile geldin? Sen bir anlat bakayım bana. Ese wambwira impamvu basi ikintu cyatumye urakara? Uva amagambo yitonze. Neye kızdın, neye kırıldın Ese niyo mpamvu arakaye da düğüne Ayşe ile geldin? Sen bir anlat yatumye uzana Aisha bakayım. muri mariage, igatuma sasa handi umuterano ukazana Aisha? Ubu nibwo tubonye umwanya kugira ngo tuganire. Ganiriza aunty wawe, ni ikihe kintu cyabiteye cyatumye uzana mu bukwe bwawe na Andi tukazana undi mukobwa ariwe Aisha? Boş ver. Ibyo bireke. Boş ver. Reka tubyihorere. Ayşe iyi bir kız. Aisha gusa namukunze, ni umwana mwiza. Görüyorum onda. Namubonye mu maso hiwe, mbona n'ibikorwa byiwe, uriya mukobwa ni umwana mwiza, nanjye yarantunguye. Huylarımız pek benzemiyor ama Nanjye uriya mukobwa ajya nungura. çok neşeli, Arashimishije cyane. farklı. Atandukanye n'abandi. Dünyaya başka bir yerden bakıyor. Ati muri isi y'Imana Yemwe. n'amaso yiwe atandukanye n'ay'abandi. Burya rebamo Seviyorum. yavugamo, nkunda uburyo agaragaza ibyishimo byiwe. Güldürüyor beni. Atajya abasha kwifata, kuko nanjye bituma binezeza, atuma muri make nanjye nezerwa cyane. Ariko nanone burya baravuga ngo Gözyaşlarını ahari ibitwenge saklamak içindir Ferit. Biba bisa nkaho ibyo bitwenge bisa nkaho biri guhisha amarira yahoze arira. Muri make nyuma y'agahinda, nyuma y'ibitwenge aba afite, Harcama. bisa nkaho umutima we bisa nkaho yahuye n'agahinda kenshi. Kız. Uriya mukobwa ntuzigere mumutererana, mubabaze. Kimse- Ameze nk'uhuye n'agahinda kenshi. Kimseye de harcatma. Ndakwinginze, uriya mukobwa ntuzigere umubabaza ngo umutere agahinda, ngo umureke gutyo. Ya. Ntuzigere utuma ababara. Ya. Aunty wiwe bwatinze, amasaha akomeje kwisunika na se kwisunika. Tugaruke imageragere aho Kazungu ari muri gereza afungiwe, aho Kazungu afungiwe imageragere. Nasılsın? Meze ute? Nasılsın? Kazungu ari mageragere. İnşallah güzel haberler getirir. Nizere ko nzaniye amakuru meza, munyamategeko mwavuga. Sha, nkubwije ukuri, amakuru nkuzaniye ntabwo ari meza. Yaraladığın çocuk Uribuka wa musore wateye icyuma? hayatını kaybetti. Musofiti yamaze gucaho kera, karabaye. Ha, Musofiti yaciyeho. Musofiti, umusore wateye icyuma, yamaze gucomoka. Uravuga iki? Bishoboka biti? İşimiz bundan sonra daha zor. Ubwo yapfuye biragoye cyane, muri situation biragoye cyane, birakomeye cyane. 8 yıla yargılanacak. Kuko imyaka mike uribuze ko wakatirwa, nidushiramo imbaraga nyinshi uraza gukatirwa imyaka 18. Imyaka 18! Kazungu aheze imageragere. Sasa imyaka 18 cyane rigiye gukatirwa Kazu. Ha. Öyle değil mi? Uravuga ibiki? Bıçak onların mı? Uriya mugabo yari umujura, kino cyuma namuteye ni icyuma cy'umujura. Saldırdı biz kendimizi Niwe wanyatatse. savun. Nangerageza kugira ngo nirwaneho. Nefsi müdafaa edip Uravuga ibiki? Nagize kwirwanaho. Ibyo ni iki? Oya bandi, mwe musohote muduhe umwanya, ibintu ndi kuburanira bishoboka bite? Taciz ettiler her şeyi. Ha? Nagiye gutabara Aisha. Bir de sevdiğim kız. Nagerageje gutabara umukunzi wanjye. Hangi adam yapmaz benim yaptığımı ya? Ha? Ben bir kadını Nagerageje kugira ngo ngwanire umugore. Ni gute, ni gute bankatira imyaka 18? Tamam bak seni anlıyorum Ndabyumva. ama sakinleşmen Gusa ukeneye gutuza. lazım yoksa ceza yiyeceksin. Niba uhanwa ugahanwa n'ubundi ugatuza, Ay- ukarindira igihe urukiko ruzemeza. Senin ifadesi her şeyden önemli. Aisha basi Önemli artık. niwe muntu w'aka kanya w'ingenzi, aka kanya ubwo ushobora kuyatanga ubuhamya, tukareba basi n'ikintu byamara İstanbul'a mu rukiko akazagaragara. gelmesi gerekir. Yaramuka basi atanze ubuhamya bizaba byiza cyane, birabagira ngombwa aka kanya ahita agaruka mu murwa, agaruke mu murwa aba ahari igihe cy'urubanza rwawe. Ayşe benim nişanlım. Ariko wibeshye mu gihe cy'urubanza ukavuga ko Aisha ngo ni fiancé wawe, Ben nişanlımı savun. byagaragara yuko fiancé wari kukuburanira kugira ngo agushyigikire mu makosa. Derdimizi anlatabiliriz. Rero byanga byakunda biragira nko mu rubanza muzitware nko mutanaziranye, ari umuntu wafashaga. Bimeze bite? Byifashe bite? Şeyle konuşmam lazım. Nkeneye kuvugisha Aisha we. Yogatirwa imyaka 18, uzi imyaka 18 mister? Aha, imyaka 18 yazasanga na bwenge yarabyaye. Ntibwatinze, kurikira reba sasa kora nureba mu dukona tugeze yo mwana ba reba kano kenda. Kızlar gibi olursun. Kakubera wabitumira nk'igikomangoma. Aşkına danteller Urasa ibi kuko nabyo. ben bunu. İyi tamam Mügeciğim. Pizza siparişi geldi Leman Ninde watumije pizza? Hanımcığım. Madamu Helman. Zaman Pizza simbizi. kim söylemiş olabilir ki? Ninde watumije pizza ra? Nanjye simbizi. Ha değildir. Başka bir yere söylenmiştir. Wasanga atari twebwe, atari inyubako yacu bayitumije. Wareba ahandi hantu ukareba niba ari twebwe bayitumye, si twebwe da. Benim ben söylemiştim. Ni njye wayitumije pizza. Kumbe sasa ni ka nyiragasazi kayitumije, ka nyiragasazi kayishe, nyiragasazi avayo. Bizim tamam hallederiz biz. Ayşe, fata pizza yawe uyikure ahangaha vuba vuba. Peki, teşekkür ederim. Urakoze cyane, yatumije pizza. Fazla söyledim. Yemek ister misin? Ninde twaza gusangira ko na pizza ari nyinshi cyane, ntabwo nayimara ndumva. Nidusangire, reka ngere aho dusangire pizza. Karabaye, urakora iki miyo? Müge ne yapıyorsun sen? Mike, urakora ibiki? Yemek ister misin? Muri uru rugo. Ben yerim. Niyo turasangira njyewe. Müge? Miguel. Müge ne yapıyorsun sen? Urakora ibiki? Bir iki dilimden bir şey olmaz ya. Yok hari ikintu bitwaye. Yok canım, ne münasebet. Oya, ntabwo bishoboka. Müge. Miguel. Ne bir şey olmaz. Ama ntacyo bitwaye ko tujya kwisangira pizza, nawe urabimenya. Bak babaannen duymasın. Ibaze nyogokuru waramutse abimenye. Ntabwo twemere kuba twarya ikintu giturutse hanze, byanga byakunda. Ahangaha umukecuru abimenye, nta muntu n'umwe muri kwarya ikintu giturutse hanze kitatekeye muri runo rugo. Ibintu byose biturutse hanze ntabwo byemeye kuba byaribwa muri runo rugo. Karabaye, ibaze sasa nyogokuru wabimenye. Uyu mwana agiye kunsaza we. Karabaye we, turapfuye we. Kurya ikintu giturutse hanze riba ari ikosa. Nasıl? Urumva bimeze bite? İnanılmaz. Umva, iraryoshye bana we. Daha önce hiç pizza yemediğimi söylesem Kuva navuka ni ubwa mbere ndiye pizza we. inanmazsın herhalde, değil mi? Ukuri ntabwo nabyizera. Kuko iki? Kuki uri ubwa mbere uriye pizza? Bu evin yemekhanesine çıkan yemeklerden Urabona twebwe imigenzo yacu ahangaha muri rugo, başka bir şey ntabwo dushobora kuba twarya ibintu biturutse hanze. yemek azade anayasaları Ni amategeko gereği yasak. ahangaha ntare y'ingore akomeza gutanga. Gemilerinize hazır. Tugendera ku mategeko ya ntare y'ingore, uwatubonye byanga byakunda imere uko yabibaye. Yani bundan sonra bu odada Kubera aka kanya rero rahatsın. tugiye kujya twibatanye nawe tuzirya, sibyo rata? Twibe. Ne bir şey. Ben kaçar Mbega ukuntu iryoshye we! kaçar yerim bundan. Ubu turi kwijya mu buryo bw'ibanga. Mbega pizza we! Kumbe hakuno turi ntare y'ingore, turi karayiteka hasi kuko ntibyemewe, ntabwo byemewe, ni amategeko y'intare y'ingore we, ni ama Müge çık dışarı. Miguel, sohoka hanze Miguel. Çık dedim Müge. Yok. Ndavuze ngo sohoka Miguel. Ah. N'akari kurya kataramanuka. Kuri hakuno nta bwoba, ntabwo atinya nyirabukwe. Ntabwo atinya nyirabukwe bana. Bu evin kurallarına uyacaksın Narakubwiye ngo ugomba kubaha amategeko dedim. agenga muri iyi nyubako. Dukomeje kurenga ku mategeko. Öyle kafana göre takılmak yok. Ntabwo ugomba gukora ibyo wishakiye byose. Sabi sübyanı ayartmak yok. Kuki kwitwara ngo nta bwenge ufite? Ya. Ah, karabaye satira ku ruhande. Evin Apata rwa rurabakunda. içine böyle şeyleri taşı. Uzana ibindagazi by'ibyatsi uruzana mu nzu yanjye. Yok. Kuko mena rwa rurabo disi, ni ururabo arukunda cyane. Aisha arukunda cyane. Ibaze ururabo munsi yanze kurya no mu modoka inyuma akagenda aruteruye, dore ngo arata ururabo rwiwe hasi. Dore sasa Aisha agahinda kuriwe, arukunda cyane mwa bantu mwe. Ne yaptınız? Ibi ni ibiki ukoze? Buradaki hayatını unutacaksın. Ibagirwa, ahangaha ntabwo ari iwanyu. Burası senin kafana Witware nk'uko ushaka. göre at koşturacağın çift Iyi nzu yanjye ntago ari igihugu cyawe değil. cyo kuzana ibindi byo na gaze kurya afite n'amafasha agasigwa ahangaha. Aisha, kontrol, umenya ahantu uri. Bu konakta ben olduğum sürece Niba ushaka kugira ngo ube muri iyi nzu, benim kurallarıma baba yapacaksın. ugendera ku mategeko yanjye, ku mategeko ngenderaho, ku mategeko nanga muri iyi nyubako. Sana son ihtarım. N'ubwa mbere nkuburiye, iki n'igihe uzabona ibirenze ibi. Ntare y'ingore aba yakuburiye, ntare y'ingore aba yakuburiye. Anne. Mama, nyina arimo aramusohoka azaza ku ruhande, ese ku ruhande kahisha kararira, kararira. Ururabo rukunda cyane rurasenyutse, rumaranye iminsi ararira yo. Kalk. Haguruka basi. Ağla. Oya, wirira, haguruka. Oya, reka, reka yo. Bimeze bite mbese? Kararira kanyina agasozi kikundira ururabo. Mama lütfen. Oya, nakwingize basi, wirira, nta mpamvu yo kurira. Ikanyina agasozi, bimeze bite? Oya, wirira ya, amara ni menshi kuri we. Ururabo yarukundaga cyane shaho, karukundaga mu buryo burenze. Özür dilerim. Umbabarire, özür dilerim. O kadar pişmanım ki Ngusabye imbabazi, mbabarire, mbabarire cyane. sürüklediğime. Nangiye kwibaza icyatumye nkuzana hakuno ku ruhande, nakuzanye mu kuzimu. Seni bu cehenneme soktuğuma o kadar. Mbabarire kuba narategetse kuba nakuzana muri kuno kuzimu. İşi artık sonlandırmamız lazım. Ndagira ngo muri buke business twapanze hagati yanjye nawe byose, uburyo twabipanzemo tubisese aka kanya. Ibyo twapanze byo gukina mariage ya fake, reka tubisese aka kanya, njye nawe tubisese. Burada olduğun sürece sana gün yüzü Mu gihe ukomeje kuba ahangaha, göstermeyecekler. ntabwo bazemera kuba bareka ku buzima bwawe na gato kuba bakubangamira. Atacak. Ntare y'ingore. Üzecekler. Bazaguma bakubabaze, amarira yawe azakomeza atakara hasi. Sözleşmeyi de sana verdiğim Reka twibagire iby'amafaranga na kontara twagiranye. tamam mı? Sibyo, ibya kontara byose twagiranye. Ben feshediyoruz. Ibya kontara twagiranye aka kanya tuyisese. Para da Ntugire ikibazo, amafaranga nakwemereye sana helali hoş. Humura, yose ndayaguha, nta n'urumiya nkuyeho, kandi nakumiraga amafaranga nzaguhemba mu mezi 6. Benim aslında bu kararı daha önce almam gerekiyordu. Ikosa ni iryanjye, ngewe wakoze amakosa nihuse cyane, twakabaye twarafashe umwanzuro mu mbere. Sana bunu kimsenin yaşatmaya hakkı yok Ayşe. Ubundi nta muntu n'umwe muri kwa gukora ibintu nk'ibi ngibi. Benim de seni burada daha fazla tutmaya... Ntabwo nakabaye nanakuzanye aha ngaha, umwanzuro nk'uyu wakaba warafashwe mu mbere, ntabwo ntabwo nakuza muri uku kuzimu. Kusuruma bakma lütfen. Mbabarire, ndakwinginze, mbabarire. Akşam ilk uçağa biletini alıyorum. Ati ku mugoroba Tamam mı? ndaza kugura indege ku buryo kare kare mu gitondo uraza kugenda n'indege ya mbere. Kaç kurtar kendini bu Uraza kugenda n'indege ya mbere. tımarhaneden. Ya nkuko twacitse muri bya bitaro. Ben gidersem senin planların ne olacak? None sasa niba nagenda mu ndege, wowe biraza kugenda gute? Ibyo umupangu wawe sinaza kuba naguhemukira ubwo wapanze kugira ngo tumare n'amezi 6, gahunda zawe zibe zagezweho kubwa mariage. Oya, ibyanjye byibagirwe ku ruhande rwanjye, byihorere. Kendini düşün. Aka kanya ikigomba gutekerezwaho ni wowe gusa. Bu Nta kibazo. benim meselem. Ibyo bindekere, ibyo uvuga ngo mariage, niyo babimenya ko nyine twe twarakinnye agakino, ntacyo bitwaye, n'ubundi byararangiye. Bir bedel ödenecekse ben öderim. Sen ciddisin. Ugomba kwishyura ikiguzi cy'agahinda kawe kose ni njyewe. Ese kuko uri sérieux? Evet ciddi. Cyane, ndi sérieux, katubisese. Njye nawe duhagarike imikino twakinnye. Teşekkür ederim. Gusa ndagushimiye kugarura kimwe cyose wankoreye. Ya, ndagushimiye kugarura kimwe cyose wankoreye tandukanye mariage. Ben de özür dilerim. Umbabarire ku bwa buri kimwe cyose. Şey için. Kubwahenda nguteye byose. Kuvuga kuri hano, umusore ni intwari shawe, umusore afite umutima ukomeye. Burya abantu abagabo bameze nkanjye ni uyu nguyu. Ağlamıyorum. Oya, wirira, ntabwo uri kurira, ntabwo ndi kurira nyine. Cyane kukariza disi kagira agasazi, abafite umutima ukomeye, kumbe ntibwatinze. Tugaruke kuri Amani muri hashika. Shaka kumenya icyo muzehe muri we ashaka kuba yavuga, shaka kumenya icyo muzehe yashakaga kuvuga ni igiki. Muzehe afite ibanga rihambaye cyane. Sasa hakuno ruhusha ari hari twabonye Amani bisa nkaho yibese, yinjira hakuno. Mani yinjira hakuno yitonze cyane, nta bintu byinshi, yambara nk'umuganga ku buryo umuntu atapfa kumenya uwo ari we. Aza hakuno ku ruhande ni Amani. Ese bite kuri kino? Rebe yibaze nawe rero. Amani aza aho yari yatangiye kora. Verecek misin artık ya? Papa, wanyumva? Papa, wanyumva? Değil mi? Bir şeyler söyle bana. Bwira ikintu ashaka kumbwira cyagiye, bwira ikintu ashaka ko wambwira. Tamam baba. Ureba maso kumbwira papa. Muzehe hari ikintu ashaka kuba yamubwira. İyi mi öyle? Ha? Ferit. Firiti. Ferit gel. Firiti yaje kundeba. Huysuzdu Yaman. Yari afite agahinda kenshi. Baba ölüm döşeğinde bile sancak Papa, nubwo dutekereza kuri bariya kafiri, bariya abana gasi. zadelere dert. Firiti ni iki Seveyim. ku buryo wamutekereza ngo aje kureba ibyo bikureba iki? Niye hep oğlundan önce? Kuki udatekereza kuri njye, ugatekereza kuri Firiti? Uyu musaza ngo yakundaga Firiti cyane uburyo burenze. Yapma. Oya. Sakın Ferit. Ntugire ikintu ukora, utinyuka kuba wakora kuri Firiti ikintu kitari cyiza na gito. Ma. Ndakwinginze, ntugire ikintu ukora kuri Firiti. Kardeşim. Kuko Firiti ubona Firiti muri abavandimwe. Kardeşim. Abavandimwe nyabaki? Kiriya kigo ni abavandimwe wacyo gute? Ha? Kiriya kigo ni twakoze nk'abavandimwe kugira ngo turi abavandimwe. Benim sancak Amagambo akomeye mwa bantu mwe, ibi ni iki? sancakzadelere dert. Iyo ari ibyo muzehe ari kwivugira sinzi. Baba. Ni gute utinya kubavuga? Baba senin niye hep oğlundan önce efendilerin geliyor? Kuki udatekereza ku nyungu, utekereza ku cya Firiti? Ntutinyuke. Sakın Ferit Bey ya. Ntugire ikintu ukora kuri Firiti na gato. Siz Kubera ko na Firiti kardeşsiniz. muri abavandimwe. Kardeşim baba ya. Umuvandimwe nyabaki? Kardeşim. Nyina kiriya kinagazi ngewe. Senin gibi beni de mi sancakzadelere kurban edeceksin Allah aşkına? Ni gute utinya kuvuga kiriya kinagazi ngewe? Bak. Nubwo twakuranye na nyina we twaba umuvandimwe. Büyük bir adam olacak. Senin Iyo mwahumura umwana wawe mu minsi mike agiye kuba icyamamare. Bile tahmin- Agiye kugira amafaranga menshi. Bir adam- Agiye kugira umukino ukomeye cyane. Ibyo urabyumva? Hande ile evleneceğim baba. Kandi ndabizi igiye kwimarira ahandi. Hande ile evleneceğim. Biz Mu nyuma ahandi ngiye kumenya Hayır. ko kurondogora. Mecbur. Dore ngo muzehe sasa Senin bile gücün ubuzima butangiye kugabanyuka. Senin- Ubuzima bwa muzehe. var ya. Benim kardeşim vardı şimdi. Muzehe ubuzima butangiye kugabanyuka. Muzehe kujya gufata masike wapi, dore ngo kiramwihorera. Dore sasa Amani izo arapfira mu biganza byiwe. Dore ngo aranga gutabara se. Dore ngo muzehe aracaho, muzehe dore ngo aracaho, karabaye. Muzehe akimara gupfa hari agapapuro kaguye hasi. Dore ngo ubuzima burajya hasi, karabaye. Yabaye sinzi dore ngo Amani, muri make twavuga ko urupfu rwa muzehe Seyizi ari Amani umwishe. Niba umuntu yari afite ubushobozi kugira ngo nguhereze ubuzima akabukwima, byanga byakora ntibukwishe. Amani byanga byakunda urupfu rwa se niwe twarubaraho. Bimeze bite? Byifashe bite? Yeah. Kumbe ku ruhande barakwereka, ku ruhande dore ngo Amani anavayo nyuma y'urupfu rwa se. Abaganga bagiye birukanka Amani akimara gusohoka. Ya, bimeze bite? Gusa se aramubwira ati ntagire ikintu na kimwe wakora kuri Firiti, kuko Firiti ni umuvandimwe wawe. Bimeze bite? Niba ari umuvandimwe yuko bakuranye, niba ari umuvandimwe w'amaraso, numbaze gukurikira filime narebe. Gusa hari agapapuro muzehe Seyiza ataye mbere yuko acomoka. Agapapuro amagambo yanditseho ntitwemerewe kuyamenya, ntabwo igihe kiragera ngo tumenye ibanga rihari, dukomeze tumenye ibanga dukomeje kuba twahishwa hagati ya Firiti na Amani. Niki kiri hagati yabo? Bimeze bite? Ya, ibanga ridasanzwe ntibwatinze. Kıyafetleri kuru temizlemeciye gönder. Yalnız Tugaragara ko ruhande yakalarına dikkat etsinler, geçen seferki gibi olmasın. Baş üstüne. Tugaruke sasa ku ruhande kwa Firiti muhira mu rugo. Ya. Ferit oğlum, hoş geldin. Mwana wanjye, urakaza neza. Bulduk baba. Urakoze cyane papa, urashobora papa papa. Sonunda istediğin oldu Ati uyu munsi anne. ibyo mu mayozi yifuza birabaye. Neşeyle ayrılık kararı aldım. Nafashe umwanzuro wo gutandukana na Aisha. Tugiye gutandukana na divorce, tugiye gutandukana. Dore ngo Narayingore arishima. Ibi nibyo yahoze yifuza, ibyo yahoze yifuza Narayingore, ibi nibyo byari indoto za Narayingore. Konaktan. Ubaka kanyigiye kuva muri iyi nyubako. Yine sen kazandın. Tebrik ederim. Ati mama, nakubwira ko utsinze, félicitations, congratulations. Mama aratsinze. Ntibwatinze, tugure sasa kuri Handi. Müjdemi Handi, ngufitiye amakuru atari ivumbi Handi we. Ne oldu? Makuru nyabaki? Şahane bir şey oldu. Kirumva cyambana muri mudini. Ayşe Hanım. Uzi Aisha Sen gidiyorum. agiye kuva muri iriya nyubako Ayrı- yo kwa Frita. Ubu aka kanya Frita amaze kuvuga ko agiye gutandukana Kimsin sen? Sen aradı na Aisha. şimdi. Karabaye, bishoboka bite? Bana bir keyif kahvesi. Itora agacyayi nserebure ninywera ka cyayi. Ha, bino ni agatangaza, inkuru nziza we, inkuru itari ubundi we. Ntibwatinze. Aldığın kararı elbette de Mwana wanjye, nari mbizi neza desteklerim. ko igihe kizagera ukamenya ko wari waribeshye, ufashe umwanzuro mwiza. Neresinden dönersen kar. Byiza mwana wanjye, Ama kaza- kugura mu gihe cyawe. Kazanan ben değilim. Aslında sen. Kandi menya ko atari njye utsinze, ahubwo ni wowe utsinze. Gerçek bir evlilik Ahubwo wanshimira ko bantumye ugarura ubwenge, yaptığında daha iyi. kubera ko mu minsi mike ugiye gukora mariage ya nyayo n'umugore wawe bya nyabyo ari we Handi. Artık yuva muva Mama, kurmak wingira insanga gutyo. yok anne. Ibyo kubaka umuryango nyina n'ahandi cyangwa kugira ngo nkore mariage byibagirwe. Sen benden ümidini kes. Byibagirwe mama. Ibyo kwibwira ko narakoze mariage y'imikino, bibwira ko nongera gakora mariage, barakubeshye. Ne o Hande ile ne de Ntabwo ndakora mariage n'ahandi başkasıyla. cyangwa undi muntu uwo ari we wese. Evlilik meselesi Guhera aka kanya kapandı. nta bintu bya mariage bihari. Ferit, Firiti mwana wanjye. Kardeşim, iyi misin? Firiti muvandimwe, ibyo uvuga ubitekerejeho neza, urabizi? İyiyim abi, iyiyim. Mbitekerejeho muvandimwe, iyi abe cyane, mbitekerejeho neza, ndabizi. En doğrusu bu. Uwo ni umwanzuro wafashwe. Kandi muvandi, turaza kuvugana mu nyuma. Uyu ni mukuru wa Firiti, ni Sinani. Evlenmek için iki sebep vardır. Burya ngo hari impamvu zishobora kuba zaba ebyiri zishobora kuba zatuma mariage iba. Ne bulmuşsundur? Ya da anası babası zorla. Mama, izo mpamvu ntabwo zindeba. Yaralıyorsun. Mwana wanjye, najya mumenye izo mpamvu izo arizo. Zorlamadım. Sobanukirwe. Hande ile birlikte karar verdik. Wowe na Andi Evlenmek. mugomba kwimariya kuri iyo mahitamo yawe, nawe ndabizi. Bense Icya kabiri sevgidir. ni impamvu y'urukundo rwanyu, ni impamvu y'urukundo rwanyu. Icya kabiri, muzehe aba yiturije. İnsan Muzehe yirigora. birini seviyormuş gibi davranamaz. Kandi ntabwo biba byiza kugira ngo ubane n'umuntu mudakunda. Ndabizi ntabwo Aisha wamukundaga, byari bimeze nk'akantu kameze nk'agakino mwakinnye, mwadukinnye. Ndabizi ntabwo Aisha wamukundaga, kari agakino niba mugiye gutandukana. Nereden biliyorsun Ayşe? Ese ubundi mama, Sevmediğimi anne. ubwirwa n'iki ko nakunda Aisha? Ubibwirwa n'iki? Aisha ku ruhande yumva ko byanga byakunda bisa nkaho Peter asa nkaho amukunda. Abwiye nyina ati se mama, ubundi ubwirwa n'iki ko nakunda Aisha? Aisha byose arabyumva, Aisha byose arabyumva. Ayşe Hanım, Aisha, umarım bundan sonraki hayatı reka nizere ko aho ugiye uzanezerwa. yardımcı olalım. Bapagasi mufashe Aisha, mushyitsi wacu. Güzel uğurlu. Gufata ibintu byiye kugira ngo tubisere mu nyubako. Hayır. Oya. Zaman. Kezban ndabyifashe. Sasa ku ruhande hari uwamuhamagaye, witonde cyane. Umarım bundan Akantu mutari murebye, Sonraki- akantu k'agakuryo. Ya. Niyo mpamvu gusobanurirwa hayatınızda da n'inarabisobanuye. Tamam. Sha, murasobanukirwa, mujye munyurwa mu byemere. Ama yardımcı olalım. Ari hakuno yafashe telefone atabishaka, nomero imuhamagaye Misafirimize ayifata atabishaka. güzel Dore ngararangara kandi telefone yamaje kuyifata bahoretse. Hayır Kezban Hanım. Kizibani telefone kumbe sasa telefone urihamagaye ni Kazungu ari Mageragere, byose ari kubyumva. Telefone yamaje gufatwa nande na Aisha, ntago azi ko yafashe Kazungu. Kazungu byose ari kubyumva. Telefone dore ngari hasi kubera akajagari ku mutwe. Size ben bir şey söylemek istiyorum. Buyurun. Gira ikintu nkubaza cyane, wampa umwanya nkavuga. Ben kimsesiz büyüdüm. Ati nakuze n'ababyeyi. Aile görgüsü dediğiniz şeyden mahrum yaşamış olabilirim. Ati nakuze ni kure y'umuryango wanjye, ndi jyenyine mu buzima. Mahrum olmadım. Nta muntu mfite. Ferit bana kimsesizliğimi Gusa Firiti unutturdu. yamereje amahirwe yo kwibagirwa ibyo byose n'irungu ryanjye no kubaho njyenyine, byose Firiti yarabinyibagije. Aho gahinda kose Firiti yarakanyibagije. Wibuke Kazungu Mageragere byose ari kubyumva, byose abiteze amatwi. Ayşe. Aisha byose. Saçlarım ıslaktı. Hasta Umusatsi wanjye olmayayım diye saçlarımı nari ndwaye. Kuruttu. Yarawumutsaga kubera ko nari ndwaye. tuttu. Yanımda Kugira ngo ntaza kuba narwara. oldu. Igikorwa mbonye kutakoraga, yambereye ukuboko akankorera byose. Ben ateşler içinde yanarken Igihe nagiraga umuriro, iyileşeyim diye elini yakora uko ushoboye kose Sa- umuriro mfite akawugabanya. Ya, kanjira muri pisine akamujisha amazi. Yanlıklara rağmen hiçbir şekilde beni yargılamayan bir adamın kıymetini bilmek istiyorum. Ibyo nababwira byose ntabwo mwabyizera kuko ntibisanzwe kuri Firiti. Ni umuntu udasanzwe kuri njyewe, ni umuntu udasanzwe, arasatira. Aisha yitonze afata ikiganza cya Firiti. Ya, yitonze imbere yabo, imbere y'imbaga y'abantu. Ben Ferit Sancakzade'ye Nafashe umwanzuro. karısı olarak bir söz verdim. Nafashe umwanzuro make, ndabasire ko narahiye ko ngomba kuba naba umugore wa Firiti iteka. Kocamı hiçbir yere bırakıp gitmeyeceğim. Rero nanjye ntabwo niteguye kuba nasiga umugabo wanjye, ntabwo bishoboka, nta hantu najya nsize umugabo wanjye. Kazungu ahari arimo ageragere, dore ngo arumva Aisha avuga ati nta hantu najya nsize umugabo wanjye. Dore Kazungu nawe ahari, wibuke nawe akunda Aisha, ari muri gereza ku bwa Aisha. Bimeze bite muze ku ruhande? Dore ngo arumva umukazi avuga ati nta hantu ya Derseniz sevinirim. Mwabyemera mutabyemera, njye nishimiye umugabo wanjye. Sonuna kadar savaşmaya hazırım. Kandi nitegura kuzarwana intambara yose kumuga umugabo wanjye. Ntare y'ingore wewe, dore intare y'ingore ngo dore ngo iratsindwa, dore ngo intare y'ingore barayirisha ubwatsi. Ha, iyi y'ingore nawe arareba bimeze bite? Ya, bimeze bite? Ibaza nawe rero. Hey! Ati ntaho najya nziza umugabo wanjye abe na gato. Ya, bimeze bite? Intare y'ingore bayirishije ubwatsi we, intare y'ingore bayirishije umucaca. Ya, ati ntaho najya nziza umugabo wanjye, uribeshya. Ya, cawu cawu, nimucikwe izikurikira, amakuru cyane murabizi. Bimeze bite? Ya, alright, bimeze bite rero? Kuri kino rebe bilelelo. Alright, dukomeza rero.